bakurikiye televiziyo y'u Rwanda ndetse na radio y'u Rwanda. Ubu tukaba turi mu cyumba cya Telecom House ahagiye gukomereza ibiganiro by'ibitangazamakuru, aho tugiye kubagezaho ikiganiro kivuga ku bijyanye n'amakoperative mu gihugu cyacu. Kikaba gifite insanganyamatsiko igira iti dufashe amakoperative kurushaho kwiyubaka no gukora neza hakurikizwa amategeko, amabwiriza ndetse n'amahame agenga amakoperative. Muri iki kiganiro rero dufite abatumirwa muri iki cyumba, dufite abari budufashe gusobanukirwa n'ibijyanye n'amakoperative muri rusange. Abo rero baraza kutugezaho ibigerebana n'uko ikigo cy'amakoperative muri iki gihe cyashyizweho, ndetse tuvuge ku birebana n'amategeko agenga amakoperative n'abanyamuryango b'amakoperative, n'uko amakoperative yubaka muri iki gihe muri iki gihugu cyacu. Ngira ngo muziko hariho amashyirahamwe ndetse yego hari naho akiri, ariko gahundireho akaba ari yuko amashyirahamwe yose yahinduka amakoperative. Muri iki cyumba rero dufitemo abari budufashe gusobanukirwa n'ibirebana n'amakoperative, harimo umuyobozi w'ikigo cy'amakoperative ni Bwana Mugabo Damien, tukaba dufite na Rutaremara Vincent. Bwana Rutaremara Vincent n'umukozi ushinzwe iterambere ry'amakoperative muri iki kigo cy'amakoperative, ndetse na Bwana Nzakunda Joseph akaba ari umukozi ushinzwe iby'amategeko muri iki kigo cy'amakoperative Rwanda Cooperative Agency. Twe tuyobora iki kiganiro ngende Mukamangoga Francois kuri Radio Rwanda na mugenzi wanjye Alice Kamanzi wo kuri televiziyo y'u Rwanda. Muri iki cyumba kandi dufitemo n'abandi bari budufashe gusobanukirwa cyangwa se bari butange inyunganizi ku bijyanye na koperative, n'abari bugire ibibazo nabo bakaza gushobora kubibaza. Turaza kandi no gutanga umurongo wa telefone turi bubahe kugira ngo ufite ikibazo kirebana na koperative muri iki kiganiro aze guhabwa urubuga kugira ngo yisanzure abaze, n'ufite inyunganizi nawe umwanya arawufite muri iki kiganiro. Iki kiganiro rero tukaba kugira ngo gitangire dusabe umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'amakoperative. Twari tumenyereye ikintu cyitwa Task Force ishinzwe guteza imbere amakoperative, none ubu ngubu hagiyeho ikigo cy'amakoperative. Akaba rero yatubwira muri make cyangwa se no ku buryo burambuye yaratubwira amavu n'amavuko y'iki kigo cy'amakoperative ndetse n'inshingano gifite mu gihugu. Bwana Mugabo Damien, ijambo ni ryawe. Murakoze. Mbaje gushimira ubuyobozi bwa Orinfor bwaduhaye umwanya kugira ngo dushobore kugeza ku Banyarwanda iby'iterambere ry'amakoperative aho bigeze. Uyu mwanya turawukoresha kugira ngo dusobanure insanganyamatsiko wavuze mu mwanya, reka nyisubiremo. Dufashe amakoperative kurushaho kwiyubaka no gukora neza hakurikizwa amategeko, amabwiriza n'amahame remezo agenganye n'ayo makoperative. Mbere yo gukomeza ndagira ngo nibutse gatoya politiki y'igihugu ku makoperative ishingiye ku nkingi navuga enye. Politiki tugenderaho ubu ngubu mu iterambere ry'amakoperative, abantu twese inzego zose zigomba kugenderaho ishingiye kuri izo nkingi enye, arizo: ya mbere ni ukubaka amakoperative ameze neza, akora neza, yunguka. Koperative itunguka, ihomba, ikora ihomba, iyo ntikwiye kubaho. Inkingi ya kabiri ni uko koperative dufasha kubaho, duteza imbere, ari koperative zungukira benezo, abanyamuryango bizo koperative. Tuzi ukuntu amakoperative hari abantu bamwe na bamwe yagiye ikiza yirengagije, abayashinze aribo banyamuryango, ibyo bigatera ibibazo tuza gusobanura mu mwanya. Inkingi ya gatatu ni uko koperative
zishingwa dushyigikiye twifuza ko zatera imbere mu Rwanda ari zifite uruhare rugaragara mu iterambere ry'ubukungu rusange bw'igihugu mu kongera umusaruro mu guha agaciro uwo musaruro ndetse no kuwucuruza aho niho koperative ibigize koko uruhare rugaragara mu iterambere ry'ubukungu rusange rw'igihugu inkingi ya kane niyo amakoperative dushyigikira leta ivuga ko tugomba guteza imbere n'amakoperative aganisha mu kurandura ubukene mu baturage akabafasha kugera ku mibereho myiza ubwo mvuze mu magambo make iby'iyo politiki y'igihugu ishingiyeho ntabwo wenda kwari ukwibutsa ubundi ngira ngo abantu benshi bamaze kuyibona iyo politiki ariko kwari ukwibutsa gusa ibyo izo nkingi nkuru ishingiyeho rero guverinoma yasanze koperative ari kimwe mu byafasha abanyarwanda kwivana mu bukene igateza imbere imibereho yabo mwumvise ko atari koperative izo arizo zose ni koperative zikora neza kandi zunguka iyi ni impinduramatwara ni impinduramatwara mu mitekerereze ko abantu babonaga koperative koperative abantu bamwe bashakaga gukoresha kugira ngo babone inkunga kubatera inkunga cyane cyane baturutse hanze aho abantu bamwe hari n'abatabitinyaga biharaga umutungo w'amakoperative ni ukuvuga w'abanyamuryango ibyo byose koperative zishingiye kuri ibyo twabonye ko ntacyo zagejeje ku banyarwanda bituma rero tugira tuti hagomba kuba impinduka mu mikorere mu mitunganyirize y'amakoperative mu micungire yayo ku buryo bidahindutse ntacyo iyi politike yabimaze iki kiganiro rero kwari ukugira ngo twibutse ibyo twibutse ko iyo politike umuntu wese ushaka gukorera muri koperative ukorana na koperative amenye yuko tugomba kugendera kuri uwo murongo ikindi twifuza muri iki kiganiro ni ukumenyesha abanyarwanda ukuntu iyi politike izashyirwa mu bikorwa inzego zishinzwe kuyishyira mu bikorwa amategeko amabwiriza agomba kugenderwaho kugira ngo iyo politike ijye mu bikorwa tugere koko kuri ya makoperative tubona ko azateza imbere ubukungu bw'igihugu muri iki kiganiro kandi turifuza gutanga amakuru yaho ibyo gutanga ubuzima gatozi ku makoperative bigeze twari tumaze umwaka kubera impamvu z'amategeko tudatanga ubuzima gatozi ariko ubu aho ikigo kigiriyeho twatangiye kongera kubutanga ibyo nabyo baraza kubasobanurira aho bigeze ariko kandi tuzi ko hari abantu hari igihe birengagiza amategeko bakanyuranya nayo bakanyuranya nayo mabwiriza bigatuma koperative zikora nabi turerekana imbogamizi zikunze kugaragara mu iterambere ry'amakoperative tureba ariko n'umuti n'inzira tukwiye gufata kugira ngo izo mbogamizi tuzitsinde amakoperative agere kuri ya ntego kuri za ya mission agomba kugeraho ibibazo rero bikunda kudindiza amakoperative nabyo turabiganiraho
ariko kandi n'abantu badindiza amakoperative nkana nabwo turareba uko bashobora gukurikiranwa kuko itegeko rirabiteganya. Mu gice cya nyuma turerekana uruhare rw'inzego zose zikorana n'amakoperative mu gufasha amakoperative gutera imbere no kugira ngo agere ku nshingano zayo, zaba inzego za Leta ku rwego rw'igihugu, zaba inzego zibanze, baba abaterankunga, yaba amadini n'amakoperative ubwayo. Buri wese afite uruhare kugira ngo iyi politike itugeze ku ntego Leta yayishyiriyeho. Kimwe rero mu bizafasha gushyira mu bikorwa iyi politike wabikomojeho ni ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative duhagarariye hano. Icyo kigo giteganywa mu itegeko nimero 50 agakoni 2007 ryo kuwa 18 nzeri 2007 rigena ishyirwaho imiterere imikorere y'amakoperative mu Rwanda. Iryo tegeko rero riteganya ko hazabaho urwego rushinzwe gukurikirana amakoperative no kuyateza imbere. Mu mwaka ukurikira hagiyeho itegeko numero 16 agakoni 2008 ryo kuwa 11 Kamena 2008 nyine ari ryo rishyiraho icyo kigo. Urwo rwego narivuze rushinzwe guteza imbere amakoperative no kuyakurikirana mu mikorere yayo, kureba niba akurikiza amategeko ariho. Icyo kigo kikaba cyitwa mu ndimi z'amahanga Rwanda Cooperative Agency. Icyo kigo cyashyiriweho kubijisho n'ukuboko kwa Leta mu kugira ngo iyi politike ni imikorere y'amakoperative bishobore kujya mu bikorwa. Mbabwire inshingano zibanze z'icyo kigo kugira ngo ntiharire ijambo n'abandi babone gukurikiraho, ariko abantu bumve yuko kitashyiriweho umurimbo cyangwa kujya ikigo gusa ite inshingano ikana arizo ngira ngo menyeshe Abanyarwanda. Icya mbere, iki kigo gishinzwe gushyira mu bikorwa politiki ya Leta n'amakoperative. Ibyo bindi navuga tatu yari yateye ku numero 16 agakoni 2008. Inshingano ya kabiri y'iki kigo ni yo kwandika no guha ubuzima gatozi amakoperative. Hari hamenyerewe yuko amakoperative azana amadosiye yayo akageza kuri minisiteri ishinzwe amakoperative. Ubu rero uwo murimo, iyo nshingano yeguriwe iki kigo. Inshingano ya gatatu, gutanga amabwiriza kugenzura imikorere y'amakoperative, harimo amahuriro y'amakoperative, impuzamahuriro n'urugaga rw'amakoperative. Wenda mu ndimi z'amahanga umuntu yabyumva neza, amahuriro ni unions, impuzamahuriro ni federations, urugaga ni confederation cyangwa apex. Inshingano ya kane ni ugushyiraho ibiranga imyitwarire n'imikorere inoze mu micungire y'amakoperative. Ibyo ngira ngo birumvikana nabyo. Ingingo ya gatanu, inshingano ya gatanu ni ugukurikirana iyubahirizwa ry'amategeko n'amabwiriza agenga amakoperative. Icyo umuntu yakwita monitoring ku mikorere y'amakoperative, supervision ndetse na regulation. Ingingo ya gatandatu, inshingano ya gatandatu ni uguteza imbere urwego rw'amakoperative.
iya karindwi ni ukufasha amakoperative mu kwiyubaka binyuze mu nyigisho n'amahugurwa y'abanyamuryango n'abayobozi bayo bayo makoperative. Ingingo ya munani ni uguteza imbere umuco wa rwiyemezamirimo mu rwego rw'amakoperative. Abantu ni icyo bita entrepreneurship, gufasha abanyarwanda bagiye mu makoperative kumva yuko n'abari ba rwiyemezamirimo bagomba kumenya gupiganwa n'abandi, bagomba kumenya gukora, bazi ko nabo bagomba kujya ku isoko. Iya cyenda ni ugushishikariza amakoperative kumenya no gukoresha ishoramari, ryaba iryo mu gihugu, ryaba iryo mu karere, cyangwa se n'iryo mu mahanga. Inshingano ya cumi ni ugukora ubushakashatsi n'inyigo ku bijyanye n'amakoperative no kwisakaza. Ingingo ya cumi na rimwe, inshingano ya cumi na rimwe y'iki kigo ni ukugira inama guverinoma mu gushyiraho politiki n'ingamba ku byerekeye amakoperative. Inshingano ya cumi na kabiri ni ugukurikirana iyubahirizwa ry'amategeko agenga amakoperative n'andi mategeko amakoperative agenderaho. Iya nyuma, inshingano ya nyuma iri tegeko riha iki kigo ni ugushyikirana no gukorana n'ibindi bigo byo ku rwego rw'akarere, igihugu cyacu kirimo, no ku rwego mpuzamahanga bihuje inshingano n'iki kigo nyine cy'amakoperative. Ngibyo rero ibyo leta yashinze iki kigo. Wenda tuganira turaza gusobanura bimwe niba hari bitumvikanye, ariko wenda ndumva n'abamini ahangaha kugira ngo n'abandi bafate ijambo. Murakoze, murakoze cyane kuri ibyo bisobanuro muduhaye muri iki kiganiro. Rero biragaragara yuko nk'uko hamaze iminsi iri tegeko ryarasohotse, ni umwaka ushize hasohotse itegeko rigena ishyirwaho imiterere n'imikorere y'amakoperative mu Rwanda. Muri iki kiganiro turi kumwe n'ufite mu nshingano ze ibijyanye n'iyo n'aya mategeko muri iki kigo cyanyu, turagira ngo ushinzwe amategeko agira icyo asobanurira abanyarwanda, avuge abasobanurire ingingo z'ingenzi zikubiye muri iri tegeko, iri tegeko nyine rigenga amakoperative mu Rwanda. Murakoze kumpa ijambo. Nk'uko Directeur General w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative amaze kubibasobanurira, nagira ngo mbagezeho ingingo z'ingenzi zikubiye mu itegeko rishyiraho uko amakoperative agomba gukora, haba mu micungire, haba mu buyobozi bwayo, ndetse n'imiterere yazo. Ariko itegeko nk'uko yari babwiye ni ryagiyeho muri 2007, yababwiye ko rifite nimero 50/2007, rikaba ari itegeko rirerire rifite ingingo 134. Ariko tubiganiriyeho byatwara igihe kirekire tuvuze kuri izo ngingo zose, ariko nabaturanyirijemo iz'ingenzi zigeze nko kuri 30, cyane cyane twifuzaga ko ndashaka kuvuga ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative cyifuza ko buri munyarwanda yamenya. Hari ingingo ya mbere, ariko muri iryo tegeko tuvuga ko ari ya kabiri, nisobanura koperative icyo ari cyo. Kubera ko kujya muri koperative ntabwo ari umukino, ntabwo ari uguceza, ni ibintu mbese tugomba kumva ko ari ibintu bifite akamaro. Nk'uko babasobanuriye politiki y'igihugu ku bijyanye n'amakoperative, mbese nicyo gisobanuro cya koperative, naho niho gishingiye. Bakavuga bati koperative ni imiryango y'abantu, amashyirahamwe, ariko abantu bikorera ku giti cyabo, ba rwiyemezamirimo nk'uko babivuze mu kanya gashize, cyangwa se ibigo bifite ubuzima gatozi, ariko bakaba bafite inshingano yo gukorera hamwe, bagakora ibikorwa bigamije guteza imbere abanyamuryango ba nyir'ubwite. Hanyuma hakurikijwe cyane cyane amahame yo gufatanya, ubundi koperative ni ugufatanya, amahame ajyanye no kwiteza imbere, byose bigakorwa muri demokarasi,
buri muntu akaba afite ijwi muri koperative ye mu gihe bafata ibyemezo akaba afite ijambo mu gihe baganira ku bijyanye n'ibigomba guteza imbere ama ikoperative yabo noneho bese buri munyamuryango akagira uruhare rungana n'urwa mugenzi we ku mutungo w'iyo koperative ibanga rero koperative zikoresha nuko abanyamuryango ubwabo bayizigize bagomba kuba ari inyangamugayo ikindi nuko koperative itagomba guheza ushaka kujyamo wese koperative ni za rubanda ushaka kujyamo kujya muri koperative runaka yujuje ibisabwa nta umuheza nta umusubiza inyuma ikindi kandi nuko bagomba kwita muri koperative inyungu rusange niyo izimbere iyo ni ingingo ya kabiri y'iryo tegeko nabwiye haruguru isobanura koperative icyaricyo numva ko ari ikintu kiremereye abanyarwanda tubyumve bumenye ko ibyo ngibyo nitumara kubyumva neza ukabikurikiza tuzashobora kwivana mu bukene baho tubwiye mu kanya gashize bizatuma tugira uruhare rugaragara mu bukungu bwabo bwacu nk'abanyamuryango cyangwa ubw'igihugu muri rusange n'akarere yo koperative ibikoreramo ingingo n'abahitiyemo yindi ni ingingo ya gatatu ibijya ijyanye n'amahame agenga amakoperative ayo mahame ageze kuri arindwi ntabwo ari ayakurikizwa mu Rwanda honyine ni amahame dusanga ku isi hose hari ihame rivuga ko ntabwo sinzi niba ndibivuge byose ariko navuga nti kwinjira muri koperative sagahato ni ubushake bw'umuntu kimwe no gusohokamo ni ubushake bwawe iyo ufite impamvu ituma usohokamo ikindi nuko abanyamuryango bagomba gukora mu bwisanzure muri demokarasi buri munyamuryango akaba afite ijwi ringana n'irya mugenzi we mu gihe bafata ibyemezo ikindi nuko umunyamuryango agomba kugira uruhare rugaragara mu mizamukire y'ubukungu bwa koperative ndetse n'ubw'igihugu muri rusange ikindi nuko koperative igomba kurangwa n'ubwigenge n'ubwisanzure mu mikorere no mu miyoborere ikindi navuga nuko kigenerwaho nuko koperative igomba kumenya ko abanyamuryango n'abayobozi bagomba kwigishwa bagahugurwa kugira ngo bashobore guteza imbere koperative yabo ikindi nuko koperative zigomba kumenya ko zifite mission yo kwita ku bufatanye hamwe n'izindi koperative icyanyuma akaba ari ukuzirikana iterambere ry'abaturage bakace cyangwa se akarere iryo koperative ikoreramo ayo mahame rero byabaye ngombwa nayo kutuyibutsa kugira ngo abantu bajye bakora amakoperative bamenye ukuntu bajyaga babyitwaramo indi ngingo nabahitiyemo ni ya cumi ivuga cyane cyane ku bantu bagomba kuba bagize koperative tushaka kuvuga abanyamuryango abari bo abo bantu ni bandi ngahe abagize abashaka gukora koperative nibura itegeko risaba ko baba barindwi ubu ni mubare mukeya ariko hejuru bashobora no kugera ku gihumbi bitanu ibihumbi icumi biterwa n'ukuntu bishize hamwe haba mu karere haba mu murenge haba mu mudugudu icyangombwa nuko babarenze babageze nibura kuri barindwi ikindi nuko abo bantu bavuga bati umuntu ushaka kujya muri koperative agomba kuba afite nibura imyaka 18 ufite imyaka 18 afite uburenganzira bwo kujya muri koperative ariko iyo ufite munsi yayo hari politiki yiwe ivuga ko abana batarageza kuri 16 abo ngaho bagombye kuba babarizwa mu mashuri bagomba kwiga ikindi rero kijyanye n'abanyamuryango nuko itegeko rivuga riti ribuza umuntu kujya muri koperative zirenze imwe zikorera hamwe zikora ikintu kimwe itegeko rirabibuza rwose kuba umunyamuryango w'amakoperative abiri akora ibintu bimwe akorera hamwe itegeko ntabwo ribyemera kubera ko bishobora gutera imbogamizi
haba mu micungire cyangwa mu miyoborere y'iyo koperative. Ikindi navuga kijyanye no ku banyamuryango nuko nta muntu kandi navuga nuko nta muntu wemerewe nta muntu ushobora kwemererwa ku munyamuryango igihe imirimo akora muri koperative idahuye n'iyo koperative ikora igihe afite umugabane urenze w'abanyamuryango w'abagenzi be muri koperative koperative ni y'abantu batanga umugabane ungana kugira ngo bashobore gufata ibyemezo ku rwego rumwe ku murongo umwe iyo naryo ni iyo naryo ni ihame rishyigikiwe n'itegeko rigenga amakoperative indi ngingo nabahitiyemo ni ingingo ya 20 ivuga ku bijyanye n'ubuzima gatozi koperative twamaze kumva icyo ari cyo twamaze kumenya abayigize bayishizeho ariko kugira ngo babeho ku buryo bwemewe n'amategeko bagomba kugira icyo bita ubuzima gatozi ubwo buzima gatozi no mbese ni ikintu niko nabyita kibemerera ni uruhusa rubemerera mbese kuba umuryango wigenga umuryango wemerewe gukora ibijyanye n'intego yayo umuryango ushobora kugirana amasezerano n'abandi bantu baba bo mu karere baba bo mu gihugu cyangwa se ku rwego mpuzamahanga byaba indi bahoze babwira mu kanya gashize umuryango ndashaka kuvuga koperative ikaba ifite uburenganzira bwo kuba yareka mu gihe hari abantu bayikoshereze hari abantu bayambuye nkuko nayo igomba kugira uburenganzira bwo kwiregura igihe hari uwayireze mbese ubwo nicyo kivuga ngo ubuzima gatozi ni ngombwa wowe tukavuga tuti kugira ngo ubuzima gatozi buboneke bagomba kubusaba abanyamuryango ba koperative bagomba kubusaba bakifashisha birumvikana inama y'ubuyobozi kugira ngo ikurikirane dosiye babone ubwo buzima gatozi mu ibaruwa isaba ubuzima gatozi izina rya koperative rigomba kugaragaramo intego yayo igomba kuba yumvikana aho ikorera hakerekanwa ingano y'imari shingiro igizwe n'imigabane y'abanyamuryango nayo ikagaragara ndetse n'umubare w'abanyamuryango iyo baruwa igomba kuba ikubiyemo ibyo bintu noneho iyo baruwa yonyine ntihagije mu gusaba ubuzima gatozi koperative kugira ngo ibeho igomba kwifite amategeko igenderaho amategeko shingiro ayo mategeko shingiro rero aza aherekeje iyo baruwa hari n'andi mategeko bita y'umwihariko ayo mategeko y'umwihariko nasobanura ingingo zimwe na zimwe zivuzwe muri rusange z'amategeko shingiro mbese ni amategeko yuzuza amategeko shingiro ya koperative kugira ngo arusheho kumvikana neza abanyamuryango bose bayumve kimwe ikindi cya gatatu giherekeza iyo baruwa twavuze haruguru ni inyandiko mvugo y'inama ya mbere ishinga koperative icyo gihe babanza kwemeza amategeko shingiro abagenga bamara kuyemeza bakakurikizaho gutora inzego za koperative izo nzego nazo turi buze kureba izo arizo mu kanya karibuze ikindi giherekeza iyo baruwa ni urutonde rw'amazina y'abanyamuryango aho babarizwa ndetse buri munyamuryango agasinya imbere y'izina rye agateraho igikumwe cyangwa se agashyiraho umukono ikindi giherekeza iyo baruwa twavuze haruguru ni icyemezo cy'agateganyo gitangwa n'akarere koperative ifitemo icyicaro icyo cyemezo ni ngombwa kubera ku itegeko rigisaba ni icyemezo kiba cyemereye koperative kubikora by'agateganyo mu gihe gitegereje ko ihabwa ubuzima gatozi cyane cyane iyo ifite ubushake bwo gukora ikindi giherekeza y'abaruwa isaba ubuzima gatozi ni icyemezo cy'uko amafaranga 1,200,000 gusa yatanzwe kugira ngo hasabwe ubuzima gatozi akaba yatanzwe n'iyo koperative nabyo turi buze kubigarukaho mu kanya karibuze ibijyanye n'ayo mafaranga 1,200,000 ikindi giherekeza iyo baruwa ni urutonde rw'amazina y'abagize inzego z'ubuyobozi inzego turi buze kuzivugaho yego hari inteko rusange ariko ahangaha turashaka kuvuga
inama y'ubuyobozi n'inama y'ubugenzuzi hakagira urutonde rwabo icyo basanzwe bakora n'icyo bashinzwe muri koperative n'imikono cyangwa se bikumwe byabo imbere y'amazina yabo ikindi ni urutonde rw'abagize inama bo inzego zo nazirangije du inama y'ubugenzuzi n'inama y'ubuyobozi ariko hari n'urundi rutonde rw'amazina dukenera cyane cyane iyo ari koperative yo kuzigama no kugurizanya urutonde rw'abagize komite itanga inguzanyo kubera ko komite itanga inguzanyo igomba gutandukana na n'inama y'ubuyobozi y'iyo koperative yo kuzigama no kugurizanya Bwana Nzakunda Joseph mutubwiye nyine kubirebana n'amategeko amategeko agenga amakoperative ndetse n'ukuntu koperative ishobora kubona ubuzima gatozi bigeze no kubikomozaho dutangira ubu ngubu mwatubwira ko mu gihugu cyacu amakoperative afite ubwo buzima gatozi angana iki ese nkuko mwavugaga muti hari hashize igihe tudatanga ubuzima gatozi abari barabubonye mbere bo ubu ngubu bahagaze murakoze kumbaza icyo kibazo nari buze kubigeraho mu kanya karibuze ariko naboneraho umwanya ngasubiza icyo kibazo mbese kugeza umwaka ushize urangira twabaraga nk'amakoperative mu gihugu cyose ageze ku bihumbi hafi bitatu bifite ubuzima gatozi ubwo birashaka kuvuga ko hari amakoperative yabonye ubuzima gatozi mbere y'uko task force y'amakoperative ijyaho hakaba harimo n'andi makoperative yabonye ubuzima gatozi igihe task force yakoze kugeza umwaka ushize nubwo bababwiye ko umwaka ushize wa 2008 wo nta buzima gatozi bwatanzwe kubera impamvu babasobanuriye none rero kuvaho ikigo gitangiye gutanga ubuzima gatozi hari amakoperative kandi bimebare hari amakoperative 570 amaze kubona ubuzima gatozi mbese muri uku kwezi kwa mbere n'uku kwa kabiri kugeza aha ngaha amakoperative 570 ayo ngayo ni amakoperative abonye ubuzima gatozi hakurikijwe itegeko rishya iri ngiri bababwiye rifite nimero 50 agakoni 2007 muri ibyo muri ayo makoperative 570 harimo 450 zari zarahawe icyemezo cy'agateganyo ni ukuvuga ngo bakoraga by'agateganyo ariko minisiteri ibizi noneho ubu ngubu ayo 450 yose yabonye ubuzima gatozi noneho kuri ayo 450 hiyongeraho andi 120 y'amadosiye yaje nyuma y'ayo ngayo asanzwe ariko akurikije ibisabwa n'itegeko ryo muri 2007 ibijyanye ubuzima gatozi ndumva aho bigeze noneho izindi zambere zabonye ubuzima gatozi mbere ya 2008 ayo ngayo nayo itegeko rirabivuga ko agomba kongera kwiyandikisha hakurikijwe itegeko rishya rigenga amakoperative ubwo nayo turibuze kuvuga gahunda azakurikiza kugira ngo ashobore kuzaza kwiyandikisha bundi bushya dukurikije uturere ndetse na za province abarizwamo wenda nituza kubona umwanya turibuze kubigarukaho murakoze kuri ibyo bisobanuro birebire muduhaye kandi tizera yuko abo mwabwiraga babyumvise cyane cyane ababarizwa mu makoperative cyangwa se amashyirahamwe yifuza kuba amakoperative turi kumwe n'umukozi ushinzwe nanone guteza imbere amakoperative muri iki kigo twagira ngo mugire icyo mutubwira ku bijyanye no kutubahiriza amategeko bituma amakoperative adindira mu iterambere ryayo murakoze cyane nk'uko bababwiye amakoperative ni entreprise zigenga z'abanyamuryango bashyiraho bafite gahunda yo kugira ngo biteze imbere bivane mu bibazo barimo ariko noneho bakabikora babyara inyungu bakora imirimo ibyara inyungu kugira ngo batere imbere babone inyungu bakoresha muri bya bibazo bakemura byaba bafite aha rero uko amakoperative ajyaho mwabyumvishije
nuko aguma kubakora ariko hari gihe kutubahiriza amategeko babwiye n'amahame ndetse na politiki bituma za ntego bihaye mbere bashinga amakoperative yabo batazigeraho kimwe nuko nk'inama rusange namere ku nama rusange ariyo ifite ububasha burebure burenze bw'izindi nzego zose muri koperative babarashinze koperative ari yabo ari abanyamuryango bifatira ibyemezo kandi baba bareshya iyo rero idafashe idakoze inshingano zayo mu gushyira inzego nziza no kuzigenzura ngo bazihereze ingamba nziza zituma bajya kuri bya bindi biyemeje bituma habamo kudindira ikindi cya kabiri iyo batoye inzego ariyo dukunda kubona cyane inzego batora harimo komite nyobozi ubwogo ryobora koperative umunsi ku wundi bahagarara inama rusange ukagenda ugasanga umuperezida bashyizeho kugira ngo bahagararire ajya baheza raporo koperative yayihinduye iyi aho kugira ngo ahagarariye bagenzi be akora ibyo bamutumye ndetse azanatangamo raporo noneho akayigira iyi icyo gihe rero ubwo biba bihindutse ntabwo baba bagifite wa mugambi wo kugira ngo bagere ku za ntego bihaye atangira kuyikoresha mu buryo bwe nabyo tujyana tubona kenshi mu makoperative mu bibazo afite atangira kuyikoresha uko abonye konti ya koperative ni ya perezida rimwe izina rya perezida ibikorwa bya koperative biba byarira inyungu ni bya perezida cyangwa se na komite n'abagenzi be bandi noneho ugasanga bya bindi bari biyemeje mbere bashinga koperative bashaka kubyara inyungu bashaka gutera imbere ntabwo bikigezweho kubera ko batubahirije inshingano bakwiye ko baba bafite n'amategeko ahari abigenga aha hakazamo na komite yindi yitwa ngenzuzi baba barashyizeho abanyamuryango nibo bayitorera ariko ngenzuzi ikwiye kubirebera inama rusange ikayigenzurira ibikorwa byabo niba ko kubishyirwa mu bikorwa nk'uko babishakaga ndetse ikanabaha raporo y'ukuntu bijya mu bikorwa yewe ishobora no kubaha raporo y'ibintu birimo bitagenda neza muri koperative yenda yabonye byakozwe na komite nyobozi ariko nabo iyo batabikoze urumva ko baba batujuje inshingano zabo baba batubahirije amategeko agenga amakoperative agenga ndetse n'amabwiriza bigatuma noneho iyi ngenzuzi idakora imirimo yayo bikanatuma za ntego za koperative zitagerwaho kubera ko koperative inama rusange nk'izi byabaye komite nyobozi yashinze imirimo yo kuyigenzurira kuyirebera ntabwo ibikora kigera rero bigatuma haba mu idindira rikomeye cyane mu mizamukire ya koperative ikindi kintu ni abandi bantu bafasha aya makoperative bakorana nayo umunsi ku wundi baba ari abaterankunga baba ari ababagira inama baba ari abandi ugasanga wenda nk'umuryango udaharanira inyungu ibyo bita NGO iriho irafasha abantu gutera imbere ariko ntijyana n'amakoperative n'amategeko n'amahame na politiki bigenga amakoperative wenda ugasanga bafite nk'amashyirahamwe amashyirahamwe aharanira inyungu aha najya ngo nongere ndibutse ko amashyirahamwe adaharanira inyungu afite mu nshingano zayo imibereho myiza ntabwo atureba ntabwo areba amategeko ntabwo ayareba afite amategeko yandi ayagenga ariko amategeko amakoperative amashyirahamwe aharanira inyungu itegeko rivuga ko nibura aba amakoperative kugira ngo abone ubuzima gatozi noneho yemerwe mu rwego rw'amategeko neza ugasanga rero noneho imiryango yindi ikorana nayo ntibafasha kuba amakoperative ngo akure ayo mashyirahamwe akure aba amakoperative noneho bakaguma bari muri bya bibazo niba babigize ntibabona aho babitwara kubera yuko nta mategeko aba bagenga ugasanga rero nabwo biradindiza iterambere ry'amakoperative mu mikorere yayo mu kugira ngo abyare inyungu nk'uko babishakaga mbere no kugira ngo bakore neza nk'uko bikwiriye bityo batere imbere nk'uko politiki ibivuga aho ugasanga izi nzego zidakoze zidakurikije amategeko buri rwego kubirureba aba baba bafasha nabo batazi amategeko cyangwa se batayakurikije bihita bivamo ikibazo gikomeye cyane cy'uko koperative ahubwo iba ahantu nk'ahantu ho kurwaniraho intambara ugasanga perezida arwana na komite yindi ugasanga komite arwana n'abanyamuryango ukumva ko byabayemo ibibazo bikomeye byo kugira ngo abantu aho kuba ibisubizo ahubwo byongeye kuba ibibazo bindi nyamara nibyo navuzeho mu bintu byo kutubahiriza amategeko kuko ni ibintu bikomeye cyane biratubanza no kubisubiraho dufate n'ingamba zabyo ariko ni ibintu biboneka ko izi nzego ari komite nyobozi cyane cyane kuko niyo ihagarariye koperative ntikora
bayiti yabo gasanga president rwose cyangwa na president na gera babindi byabo ugasanga komite ngenzuzi nta kirimo gukora mu mushingano zayo none n'amashanya nayo ntikurikirane ngo urebe abantu yashyizeho kubakora neza nkuko bikwiriye murakoze mugifite ijambo umuntu yagiye cyabaza kuri bijyanye na ibyo muvuze by'amakoperative uburyo imikorere yayo mibi uburyo badakurikiza amategeko ariko se nk'iyo bigaragaye gutyo mwebwe mukora mutigenzura rya makoperative akoze ku kibazo mumbajije igenzura mbere ko tuvuga igenzura ryacu nk'ikigo ariko twandi turi ku igenzura rya koperative kuko iyi uyu muryango wa makoperative ya entreprise tuvuga niye abanyamuryango ubundi ntakwiye kuba hari undi muntu ugenzura kurusha banyiri ibintu bakwiye kuba ariho abantu birebera ibintu byabo bakamenya kuko ni imari baba barashoye yabo bakabigenzura ubi ushaka kugira ngo abyangize bikamukoma imbere bakamukoma imbere niyo mpamvu bashyiraho inzego za komite nyobozi n'ingenzuzi uruhare runini cyane rero mu kugenzura umunsi ku wundi ni urw'abo abanyamuryango ba koperative urundi rwa kabiri hari ahantu habaho bagiye bashinga amahuriro nkuko babibabwiye uko baba ku muryango w'amakoperative bagashyiraho amahuriro ihuriro naryo ryashyizweho rifite inshingano yo kugenzura abanyamuryango bayo baryo niba bakora neza ubwo nabo bafite iyo nshingano noneho hakaza n'impuzamahuriro ariyo federasiyo nayo irabifite mu nshingano ntidukwiye kuba tubona uyu munsi ahantu hari ibibazo hari izi nzego bakwiye kuba barabirangije cyangwa se babikemura ku buryo bwo hasi ku buryo bworoheje ariko ikigo dufite abantu muri twebwe bashinzwe kugenzura noneho bakagenzura nubwo amakoperative atari ya leta nubwo ari ariko dushinzwe kuyateza imbere noneho hariho ekipe ibireba tukajya kureba iyo twumvije hari amahane iyo twumvije hari ibibazo tukajya kureba n'ibiki byabaye tukana noneho tukanagera hasi no mu bitabo byabo tukanacukumbura kureba ibibazo biri hehe ibyo rero n'ubu binyango mujya mubyumva birakorwa amakoperative menshi tumaze kuyageramo hamwe namwe ariko hasigaye n'ayandi cyokora ntidushobora kuyageramo yose umunsi umwe cyangwa se umwaka umwe nka ba nyirayo nabo bategereje ngo tuzaze tubibafashe bikaba bivuze rero ngo iyo tumaze kubibona twe turahana ku itegeko rirahari n'ibihano birimo dukurikiza amategeko agenga ibyo bintu ukuntu bigenda koperative yataye inshingano zayo umuyobozi watowe ntakore inshingano ze amategeko arahana araharahana ariko mbere na mbere turashishikariza kugira ngo abantu nibumve uruhare rwabo mu iterambere ry'ibikorwa byabo bari muri koperative noneho n'izindi nzego bashyiraho z'amahuriro n'amafederasiyo bumve nabo uruhare rwabo mu kugira ngo bafashe abanyamuryango babo gutera imbere bagera kuri za nshingano bihaye kandi babyara n'inyungu mu bikorwa byabo bakora murakoze arakoze bwana Rutaremara Vincent umukozi ushinzwe guteza imbere amakoperative muri iki kigo twagaruka cyane ku birebana n'amategeko kuko amategeko urebye niyo ashingirwaho na koperative kugira ngo koperative ishobore gukora neza birumvikana rero hari ibigisabwa hari ibintu biba bisabwa koperative haba mu mikorere yayo ndetse no kugira ngo izabone bwa buzima gatozi harabo twajyaga duhura bavuga bati twirirwa kwa noteri ese ubu ngubu kugira ngo koko umuntu ashobore kubona ubuzima gatozi kugira ngo umuntu abone ubuzima gato koperative abone ubuzima gatozi ibisabwa ni ibihe kugira ngo mwakomeza umuyobozi mbere yuko akomeza mugenzi wanjye ndagira ngo ngaruke gatoya kuri icyo kibazo cy'amakoperative akora nabi ndetse agatuma n'abanyamuryango b'amakoperative bayatera icyizere ni ikibazo gikomeye cyane niba cyane cyane uyu munsi turi nari hano muri iki kiganiro ni ukugira ngo tubisobanure bigaragarire buri wese byumvikane kandi buri wese amenye uruhare rwe mu gukiranura ibi bibazo kuko ni ibibazo bidukomereye nicyo kibazo nigeze kubabwira impinduramatwara tugomba kugeraho nuko amakoperative akora ukundi gutandukanye nuko asanzwe akora nitutabigeraho mu by'ukuri ntabwo inshingano arizo bahaye insekta y'amakoperative arizo baduhaye natwe ntabwo tuzaba twazigezeho icyo gituma rero
nanga iki kiganiro ari kigira ngo ari cyo kugira ngo dufashe abantu bose bumve ko ibyo bintu bigomba guhinduka rero nkuko mugenzi wanjye amaze kubivuga hari abantu bagenda bagafata cooperative bakayigira iyabo nukuvuga bajya bavuga ngo nukwishyira mufuka wabo ibyo bintu rero ni ibintu tugomba kubuza ni ibintu tugomba kurwanya kandi bikavaho burundu amategeko ariho ahana bene abo bantu ariko kandi n'abanyamuryango ubwabo bagomba kumenya guhanira inyungu zabo abanyamuryango nicyo tunabigisha cyambere nuko bagomba kumenya guhanira inyungu zabo ahantu bagize amafaranga yabo uko yabangana kose bagomba kumenya kuyakurikirana bakamenya uko akoreshwa bakamenya ko ataraya president wa cooperative kandi inyungu ivuye muri ayo mafaranga kwitagomba kuba ya president wenyine ubu turasanga aba president b'ama cooperative bari ba president bakurikirana imikorere ya cooperative nibyo barayigenzura ariko bari hahe no kuba bacunga mutungo amakonti abanditseho aribo basinya amasheke kugirango abantu bajye gufata amafaranga aribo bandika n'ibitabo cyangwa ntibabyandike mbese wabaza n'umuturage uri muri cooperative akakubwira nawe ubwe ngo ni cooperative ya naka naho tugeze icyo kintu rero tugomba kugikosora tuzagikosora ariko dufatanije n'abaturage ubwabo mu makoperative yabo iki ni kimwe mu byo turiho dukora kugira ngo tubibumvishe ibiganiro nk'ibi ngibi dufatanije n'inzego z'ubuyobozi bw'ibanze kuko nibo babegereye nibo babonana ku munsi nibo bazi ibikorwa hariya bafite n'umukozi ushinzwe abakoperative ku rwego rw'akarere bagomba kumenya ibyo bintu bakamenya abantu bigize ibitangaza bigize indakoreka mbese abo bantu nubo baratwumva bamenye yuko mbese byabo bigiye guhagurukirwa ko bitabaye ibyo ngibyo izi nshingano leta yahaye amakoperative kugira ngo afashe abanyarwanda kwiteza imbere ntabwo bizashoboka kandi ibyo rero leta nyirango ntabwo izakomeza kubyihanganira iki kiganiro cyari cyo kugira ngo abantu babe babizi kuvuba yuko leta noneho ifite urwego ruzabikurikirana ndumva noneho ushinzwe amategeko yakomeza ushinzwe amategeko yatubwira uburyo yari yabitangiye ariko hari uburyo abantu babona ubuzima gatozi ese amadosiye asabwa anyurahe kugira ngo azashobore kugira ngo agere ku kigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative koze ku mijambo nzira amadosiye anyuramo asaba ubuzima gatozi kugira ngo agere ku rwego rw'igihugu rushinzwe guteza imbere amakoperative ntabwo ari ndende cyane kandi si na ngufi ariko abantu bishize hamwe babandi nibura barindwi bagomba kuba kunyuza dosiye yabo ku rwego rw'umurenge ku murenge bakareba koko niba abo bantu bashaka gukora igikorwa runaka bariho fizikoma bariho bakareba n'icyo bashaka gukora niba ari ikintu koko kibabereye kibanogeye mbese kijyanye n'ibikorwa aho ngaho cyangwa se bikenewe muri ako gace barimo bakareba niba bafite n'aho kubikorera ubu ni ukuvuga ngo urwego rw'umurenge rufite izo nshingano niho rwamara kubona ko ibyo babyujuje rukabandika muri rojisitire y'umurenge ko ari koperative yavutse ishaka ubuzima gatozi noneho mbese umukuru umuyobozi w'umurenge afite iminsi yo kuba yagejeje iyo dosiye yujuje bisabwa n'imvuze haruguru ku rwego rw'akarere akarere nako kakira dosiye iyo kamaze kuyakira kareba koko niba bya bindi avuze haruguru mbere bisabwa biterekeza yaba ari ubuzima gatozi
niba koko babyujuje umurenge akarere kabona ibyo byose babyujuje bakohereza dossier ku rwego rw'igihugu rushinzwe gutera amakuru ibyo bigakorwa nabwo nzi 15 iyo dossier none ihitujuje ibisabwa yo isubizwa koperative yari yayohereje ariko bakabinyuza ku rwego rw'umurenge ariko bagasobanura n'impamvu iyo dossier bayishubije yo kugira ngo abanyamuryango ubwabo bashore kuba bakosora ibyo babanenze mukiraho ngaho hari ikintu kimwe nagera ngo mbabaze muti abantu barindwi nibo bemerewe ubu ngubu nk'urugo rufite abantu bageze nko ku 10 bashobora kwishyira hamwe bagakora koperative urakoze cyane kiza cyane kubera ko gihuye n'ibintu bimwe na bimwe bikunze kugaragara muri iki gihugu cyane cyane kubashinga amakoperative ubu itegeko rivuga ko abanyamuryango ba koperative nibura batandatu batagomba kuba bakomoka mu rugo rumwe mu muryango umwe nubwo ngo niba muri 10 mu muryango nta umwemereye gukora koperative hazayobora nde hazagenzura nde bizagenda bite uko twadusanzwe ducunga ingo zacu niko tuzagumya kubigenza usangiye umukuru umushefu w'umuryango niwe ugifite ijambo wenyine niba nta wundi uzamukontrola n'uzo mu mwana we niwe uzamukontrola wenda umwana ntageze no ku myaka 16 nimbonye undi mwanya wo gukosora kugira ngo umunyamuryango ugomba kuba ufite nibura imyaka 16 icyo gihe rero iyo koperative y'urugo y'umuryango itegeko ry'amakoperative ntabwo riyemera amadosiye wari ukitubwira hanyura hasabwa amafaranga angana iki kugira ngo harabona ajyaga nsanga bavuga bati tujya kwa noteri ese noteri wabamarira icyo bagezeyo urakoze cyane mu mpera z'umwaka ushize wa 2008 ministri ufite ubucuruzi mu nshingano ze yashyizeho iteka rigena umubare w'amafaranga agomba gusabwa koperative kugira ngo ibone ubuzima gatozi ibyo byateye n'iki kugira ngo iryo teka rigeho nuko mbere usanga mu turere dutandukanye tw'igihugu baca amafaranga uko bishakiye ugasanga hamwe bari gutanga 1,200 ahandi bari gutanga 5 ahandi bari gutanga 10,000 umenye hari n'ababirenza urumva rero za koperative ubundi zose ziba zirisha iyo zikivuka turabona tuti ko gusumbanya amakoperative bamwe bagasaba amafaranga menshi byatuma hazamo ibibazo ahubwo bikaba na bimwe mu bibazo bahoze bavuga mu kanya gashize bituma amakoperative atabuka ari menshi noneho nibwo rero guverinoma ivuze iti koperative iyo ariyo yose yaba iyo ku rwego rw'ibanze yaba ku rwego rwa kabiri amahuriro cyangwa se impuzamahuriro zose kugira ngo zibone ubuzima gatozi zigomba gutanga amafaranga 1,200 gusa kuva aho ifite icyicaro kugeza ku rwego rw'igihugu 1,200 gusa ayo mafaranga rero ntabwo ari ay'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative ayo mafaranga yinjizwa kuri konti y'akarere amafaranga yinjira mu karere iteka rya minisitiri rikaba risaba ko andi mafaranga yakwaga ajyanye n'iyo dosiye y'ubuzima gatozi agomba kuvanwaho yaba bayakira ku rwego rw'umurenge baba bayakira ku rwego rw'akarere ayo yose avanyweho hasigaye 1,200 gusa noneho ngaruke ku bijyanye n'amadosiye aca kwa noteri ingingo ya 20 y'itegeko rishyiraho rigenga amakoperative ivuga ko kopi z'amategeko shingiro koperative zikorera ku rwego rw'akarere cyangwa se ku rwego rw'igihugu kopi z'amategeko z'amakoperative akorera ku rwego rw'akarere cyangwa se urw'igihugu ayo makopi agomba kunyura kwa noteri akaya certifier gukorera ku rwego rw'akarere ni ukuvuga ngo ni koperative ikorera mu karere kose akarere ndashaka kuvuga district ku rwego rw'igihugu cyose ubu ni ukuvuga ngo mu ma district yose ngo natanga urugero nk'izi za minibus zikora transport ugasanga bavuye hano i Kigali bagize rwa Nyagatare abandi bakava hano i Kigali bakagera za Huye abandi bakagera za Rubavu ubwo abo ngabo ni abantu bakora mu gihugu cyose igihe bashakiye bahindurana linye
ngo no kuvuga ngo amastatu yabo agomba kujya kwa noteri. Ikindi nina nakongeraho gishobora gutera ibibazo ni ikibazo cy'abakoperative yo kuzigama no kugurizanya abanyamuryango kugira ngo bashobore kugirana n'icyizere ayo makoperative yabo bagomba kunyuza kwa noteri byanze bikunze anone hakayemeza nawe akagirana kopi asigarana nuko mwabyumvise rero murabona ko amakoperative akorera ku rwego rw'umurenge cyangwa se gora ku rwego rw'akagari cyangwa se rw'umudugudu ayo ntaho itegeye kuriyasaba kujya kwa noteri byanze bikunze ubwo tukaba tuboneyeho umwanya wo kusaba abayobozi bo ku nzego z'ibanze cyane cyane ku rwego rw'akarere kugira ngo bafashe amakoperative kuvuka ari menshi bayaca amafaranga 1,200,000 gusa kandi akorera ku rwego rw'umurenge cyangwa se akagari cyangwa se umudugudu ayo ntibazongere kuyaca kubohereza kwa noteri ngo batanye amafaranga kubera ko kugira ngo ujye kwa noteri ujyaneyo amakopi 4 noteri ayomeze hari ubwo bitwara n'amafaranga arenze 100,000 urumva rero koperative ikivuka mu mare shingiro bamaze gushyiraho bakatangiye bagakuramo 100,000 ikintu gihe ntabwo bashobora kubona imari shingiro yo gukomeza gahunda yabo icyo akaba ari ikibazo rero kiremereye tukaba dusaba inzego z'ibanze kugira ngo zizafashe urwego rw'igihugu kugira ngo amakoperative atari ngombwa ko ajya kwa noteri bakurikize iri tegeko bayahe ubuzima gatuzi batanze amafaranga 1,200,000 gusa murakoze murakoze cyane tugira ngo twibutse abakurikiye iki kiganiro haba kuri radio ndetse no kuri televiziyo y'u Rwanda tugira ngo tubabwire ko hari 20 ya telefone bashobora guhamagaraho batanga ibitekerezo cyangwa se bafite n'ibibazo babaza hari n'umurongo wa telefone na telefone bashobora koherezaho ubutumwa bugufi SMS aho bashobora guhamagara rero ni kuri 0,552,558,567 na 0,552,558,567 iyo ni 20 ya telefone bashobora guhamagara aho batanga ibitekerezo cyangwa se banagira n'ibibazo babaza hari na telefone bashobora koherezaho ubutumwa bugufi SMS ni 0,786,436,745 kandi basubiremo neza 0,788,636,945 iyo bashobora koherezaho ubutumwa bugufi ariko kandi ntihagire uyitelefonaho ni ubutumwa bugufi gusa ntabwo ari kwihamagaraho dukomeje rero muri iki kiganiro turi kumwe n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative turagira ngo tumubaze se inzego za leta zirasabwa iki cyane cyane nyine inzego z'ibanze mu gufasha amakoperative gutera imbere murakoze cyane mbere yo kugira ngo nsubize icyo kibazo cyawe ndashaka kugaruka gatoya ku kantu karebana n'amategeko ingingo ya 7 y'itegeko rya 50,2007 ndagira ngo nyibasomere abantu bayumve hakurikijwe iri tegeko kandi hagamijwe inyungu z'amakoperative izina koperative rirashinganye kandi rikoreshwa gusa na koperative ifite ubuzima gatozi uretse koperative ifite ubuzima gatozi nta wundi muryango wemerewe gukoresha izina koperative ibi biri muri ya mikorere mibi twariho tuvuga tumaze iminsi twumva abantu baca ku radio baca mu binyamakuru bakandika ngo koperative yacu ikora ibi n'ibi ndetse bagatumiza n'amanama mu ruhame rwa bose abo bantu ugasanga baravuga bati iri huriro ryacu ni koperative abo bantu nabo turagira ngo tubabwire yuko iyo mikorere atari yo bamenye itegeko wenda ntibari babizi ariko ndagira ngo mbonereho babyumve kandi n'inzego z'ubuyobozi zose ari zitanga uruhusa rwo gukora ayo manama ari n'abandi bose ndetse na polisi ifite uburenganzira bwo kubibabaza niba bitwa ko ari koperative bagomba kwerekana
koko kuba byemerewe n'itegeko kuko bitera icyo bita confusion bitera confusion kandi bigatera naya mikorere mibi twavuze harabo tumaze imezi tubona nibo bagenda ugasanga batsa abantu amafaranga ngo bagiye gufasha iyo koperative yabo abantu bakayatanga wenda akagenda ugasanga babandi hari igihe baba ari abateka mutwe bakagenda mu mabanki bakaka inguzanyo ngo ku izina ry'amakoperative yabo iyo koperative ntibaringa ibyo bintu ni ukubyitondera rero amategeko twahoze tuvuga yuko abantu bayakurikije nta bibazo byabaho n'iri tegeko abatwumva bose cyane cyane inzego zifite ububasha bwo gukurikirana abantu nk'abo ngabo rwose bajye bababaza bati nimutwereke ko mufite ubwo buzima gatozi mubone gukoresha inama yanyu uko mushatse mubone kwiyita izina koperative sivuze yuko abashaka kuba koperative batabona uburenganzira bwo gukora inama ariko ntibavuge ko bagiye gukora koperative ntibavuge ko ari koperative ako ni ka president numva kari gakenewe rero twari tuvugeze ku nshingano z'inzego z'igihugu wenda so sinazitindaho cyane icyakora icyo navuga ni uko twese dusenyera umugozi umwe ntabwo iki kigo cyonyine cyashobora gukurikirana imikorere y'amakoperative icyambere na mbere amakoperative ari igihe bakora ibintu tekinike natwe tutazi icya kabiri ni uko ayo makoperative akorera mu nzego nyinshi ndashaka kuvuga muri sectors nyinshi nabyo bigomba technology technicity tutaba dufite twese igihe cyose icya gatatu ni uko zikorera ahantu henshi tutashobora kugerera icyarimwe bivuze rero yuko inzego zose dukwiye gufatanya kugira ngo dufashe koko aya makoperative kwiteza imbere ntabwo ari twe twabikurikirana twenyine iyo nsaba rero ubufatanye bw'inzego zose ni ukuvuga yuko natwe twemeye turi hafi yuko igihe badukenera mu rwego rwo gufasha amakoperative kubaho nk'amakoperative izo nzego zajya zitwiyambaza natwe tuzajya dukurikiza izo nshingano tuze dufatanye ku nzego z'ibanze rero inzego z'ibanze icya mbere na mbere zikwiye gufasha mu iterambere ry'amakoperative ni ugukangurira abaturage bayobora kujya mu makoperative gukorera mu makoperative kuko twabonye ko ariyo nzira ubu sinzi ko ari inzira nyinshi dufite kugira ngo tube twavana abanyarwanda mu bukene ndetse no mu bujiji kuko koperative zirabahugura bakamenya ubwenge bakora bakamenya ukuntu bashora amafaranga yabo ikindi ni uko inzego z'ibanze zikwiye kudukurikirana amakoperative hari hasi nibo babana nabo nibo bazi ibibazo bya buri munsi ntabwo byakabaye byakumvikanye yuko bategereza ko tugomba guhora twe tumanuka kugira ngo tumenye ibibazo biri hariya inzego z'ibanze zadushyikiriza ibyo bibazo naho twafatanya kubikemura cyangwa se naho twabikemura twenyine ariko byibura twabimenye inzego z'ibanze zikwiriye kuba ambasaderi rwose abavugizi b'amakoperative inzego z'ibanze babibabwiye mu mwanya ushize zifite uruhare rukomeye mu kubona ubuzima gatozi kw'amakoperative zikwiye gutunganya neza ariya amadosiye gufasha amakoperative gutunganya amadosiye yabo cyane cyane no kuyihutisha ubu ngubu itegeko wenda ntiriratangira gukurikizwa uko ryanditse ariko mu minsi iri imbere rizagomba gukurikizwa uko ryanditswe ni ukuvuga dosiye imara iminsi ibiri irindwi mu murenge itarenze imara iminsi cumi n'itanu mu karere
iyo minsi nayo itarenze natwe tugomba kuyimarana iminsi itarenze 15 tuyirengeje tuzajya tubibazwa rero twumve ko ari chene ndende umuntu wese agomba kohereza ibyo gukerereza amadosiye ku rwego rw'akarere n'urw'umurenge ni izi za fees basaba amakoperative bababwiye amafaranga babaca kugira ngo bandikwe ariko kandi babasaba za mituweli babasaba taxes zindi babasaba n'ibindi n'ibindi n'ukureba n'ubushishozi inama njyanama ikareba niba ibyo ngibyo bikwiye kujya bijyana hari naho bashyizeho koperative kugira ngo babone amafaranga yo kuriha mituweli hari naho bashyizeho koperative kugira ngo bashobore kuriha na za taxi iyo koperative ikora yunguka igomba kuriha taxi nayo ibyo byose rero bakwiye kubireba n'ubushishozi ntibijye bidindiza amadosiye inzego zibanze hari ikindi tuzisaba gikomeye cyane ariko kandi n'itegeko bibasaba ni ukugerageza guha ubwisanzure amakoperative mu mikorere yayo no mu micungire yayo ntabwo baba bibabwiye mugenzi wanjye yabibabwiye koperative ni nk'urundi rwego rwigenga rw'imari ndashaka kuvuga entreprise nk'izindi zose entreprise nk'izindi zose rero bivuze yuko tudakwiye kwivanga mu mikorere yabyo bitavuze ariko nanone yuko tutabona ibintu bipfa ngo tureke kugira icyo tubivugaho rero izo bikwiye kubyumva bakabikurikiza cyanyuma nshaka kuvuga ku nzego z'ibanze hari aho byagaragaye mu minsi ishize ndetse byateye ibibazo ibintu byo gutonesha amakoperative kugeraho naho amwe abona icyo bita monopoli mu micururize mu mikorere ibyo birumvikana bitera amashyari ku bandi ariko kandi binyuranije n'itegeko ry'igihugu ku byerekeye ubwisanzure mu mikorere mu by'ubukungu ahantu byaba biriho bikwiye gucika kuko itegeko rizakurikizwa mu minsi iri imbere ndumva cyane cyane ari ibyo ngibyo tubasaba ariko tugomba no kujya tuganira tugafatanya kugira ngo turebe ko izi nzego z'amakoperative twaziteza imbere koko ku buryo burambye arakoze umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative nibutse abadukurikiye bashaka kugira icyo babaza cyangwa se batanga n'inyunganizi ko bashobora guhamagara kuri telefone barifashisha n'umurongo twari dusanzwe dukoresha ahangaha ariko imbere bongereho 0252 0252 ugashyiraho ya nimero twari dusanzwe dukoresha 58 52 67 cyangwa se 0252 58 62 68. Naho ku birebana n'ubutumwa bugufi twababwiye telefone 0788 63 97 45. Bagatanga ibitekerezo byabo ndabizi neza ko hari benshi bafite yenda gahunda yo kubaza muri iki kiganiro cyangwa se bashaka no gutanga inyunganizi dukomeza rero mu kiganiro mu buryo bwo guteza imbere amakoperative ahangaha mwagiye mutubwira ibirebana n'amategeko ariko ushobora gusanga hari abantu ayo mategeko batagira batayumva cyangwa se batabona uburyo bwo kuyasobanukirwa nagira ngo tubaze Bwana Rutaremara Joseph umuyoboro mukoresha kugira ngo ibi mutubwira ahangaha bigere kubo bireba no wuhe murakoze cyane umuyoboro wa mbere ni nk'uyu nguyu tugira ibiganiro kuri radio maradiyo ngira ngo Radio Rwanda kuri buri wa kabiri ubuzajya kuba nyangura wa gatanu tukanagira n'ikiganiro nk'iki ngiki kivuga amakoperative kuri Radio Sarusi buri wa gatanu saa 12:15
kugera saa 12 n'igice ikindi kintu dukora mu buryo noneho dukora uburyo bwo gukorana manama n'aya makoperative inshuro nyinshi cyane twitoranyira ngo mu gihugu buri gihe bivuga ko tuba tubabwira iki tuba tubabwira amakoperative n'iki amategeko ari hehe ameze gute politike ibivuga hiki nubwo tubivuga guhera mu 2005 duhora tubisubiramo kuko nubwo ngo tubona ko batarabyumva kuko batarabikora ikindi nuko noneho dukoresha amahugurwa rero amahugurwa menshi cyane duhugura amakoperative mu byana n'ibyo ngiye reka twakire umuntu uri kuri telefone urakomeza allo allo mwiriwe Ninde Muhirwa Jean Claude Muhirwa Jean Claude Yego uri hehe Abantuye mu murenge wa Gisozi Kagari ka Musezero Ubwo ni Hari ikintu muri Gasabo Nifuje kubaza Ikigendanye n'ingingo ya 20 yerekana aho amadosiye agenda ca Mutubwiye ko ubuyobozi bw'umurenge ari bwo buyitwara ariko usanga inshuro nyinshi bisaba ko abayijyaniye dosiye ari bo bakomeza kuzikurikirana sinzi icyo muzakora kugira ngo wenda ubuyobozi bubashe kuzijyana kugira ngo wenda habeho ingamba kumvishwe ubwo buyobozi ko bugomba kubikora ikindi nifuje nanone ko bansubiriramo wenda ni amadosiye cyangwa se impapuro zisabwa zigenda ziherekeje ya mategeko kugira ngo umuntu abashe kuzumva neza kugira ngo wenda abategura amategeko cyangwa se umushinga wo kohereza ayo madosiye babashe kuzumva nicyo nifuzaga ko uwo muntu yansubiriramo neza impapuro zigendana n'ayo madosiye kugira ngo umuntu azabashe kubidepoza ku murenge murakoze urakoze cyane Muhirwa reka twakire undi allo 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 banza ku murongo nta wundi muntu uriho nika nta wundi muntu uri ku murongo allo reka bwana Rutarema arakomeze buriya nakira kibazo nacyo muraza kuza kugisubiza ubwo mu byandike murakoze cyane nari ndimo mvuga uburyo dutwara ama message ibi ngibi ukuntu bigera ku banyamuryango b'amakoperative kimwe n'itumanaho risanzwe ry'amaradiyo ndetse rimwe na rimwe na televiziyo nayo tukayigeraho ariko tuba tuvuga iby'amakoperative dusubiramo buri gihe ikindi n'amahugurwa dufite mu nshingano kugira ngo tujye guhugura no kwigisha aya makoperative yewe n'amashyirahamwe atari amakoperative ikindi noneho nuko nabo harimo bamwe b'inkwakuzi rwose ubona babishishikariye nubwo tuvuga bakora nabi ariko hariho n'abakora neza ubona bashishikariye kumenya icyo bashaka n'iki bashaka kugira ngo gishyire mu bikorwa nabo bakanatugana noneho mu kigo ariko navuga ko ikintu dukora gikomeye cyane kidatwara n'umwanya munini no kujya gusanga ariya makoperative hasi ngo tuyasobanurire tuyigishe ibyo amategeko iby'imicungire ibyo kugenzura umunsi ku wundi nanubwo dutegereza ko banatwandikira ngo badusabe uretse ko ari babikora ariko noneho tunajyayo tutana batana dusaba kuko yenda tuba tuzi ko batabizi tukajya kubibakorera ntacyo tubaca n'inshingano zacu ariko tubikora umunsi ku wundi ni ukuvuga ngo aba bantu bose bakora ibi ngibi nta n'umwe wakubwira ko koperative atayizi cyangwa atarabona abantu bacu bagera muri bamugezeho cyangwa bumvishe ubwo butumwa wenda ngifite ijambo rya ngo nongere ngira akantu mvuga gatoya abantu benshi bazi ko amakoperative ari ikigo reka twakire undi muntu allo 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 wiriwe allo allo wiriwe neza wiriwe ninde allo turakumva ni ice prosper Prosper urihe ndi kinazi abambarizo muri makoperative cyane ari mu rurebana n'ubuhinzi ndagira ngo nsabe abayobozi b'icyo kigo kuduha umurongo w'amakoperative w'ubuhinzi kuko urebye uburyo mwadusobanuriye uburyo koperative zunguka
wareho n'ukuntu amakoperative y'ubuhinzi yagiye avuka cyane ko yavutse muri za 1980 hari amakoperative ashyizweho bashikaza abanyamuryango turarwanda kugira ngo bajyumva koperative ndetse no na nyuma ya jenoside hari ibintu bya urgence abantu benshi binjira mu makoperative kugira ngo nabafashe haza no kuvuga ibintu byitwa impuzamashyirahamwe nyuma yaho haza kuba uko impuzamashyirahamwe zitagaragara ahubwo zahinduka amakoperative ubwo rero ndagira ngo mbasabe ese uburyo tubisobanura abanyamuryango biratugora cyane kuko usanga amakoperative arimo abanyamuryango benshi kandi bakorera ahantu hatandukanye ni ukuvuga ngo baba bari mu mashyirahamwe ahinga cyangwa n'amakoperative ariko amashyirahamwe yumviye kutamashyirahamwe ubwo rero twamaze kwinjira amakoperative uburyo dusobanuye neza muri itegeko rishyashya uko riteye usanga ari ibirwanya ko abantu b'abahinzi rimwe na rimwe ntabo bahingira hamwe kandi abanyarwanda mu gufatanya mu ziko bigora ko umuntu hari yakora mu murima mawe cyangwa se bagakora ahantu bahawe numva rero nabasaba icyo kintu cyo kugira ngo muduhe umurongo muzima kugira ngo turebe ukuntu amakoperative ubu tuyubaka neza dukurikije iri tegeko rishyashya ubwo Prosperi uri Kinazi ubwo nawe baraza kugusubiza niba hari undi uri kuri telefone nawe twamwakira alo nawe Rutarema hari ikindi kintu yaragiye kuvuga muri hanganira ko tugenda n'imo gusoza kugisoza ibibazo biza giwe n'ikintu cyabajije uyu muntu amakoperative twe dufana iki nayo cyangwa se abandi bafana iki nayo nuko ni organization abantu bishyira hamwe abantu bakora imirimo yabo itandukanye yose yemewe mu gihugu ibabyarira inyungu noneho urumva ko tuvuge nk'uyu nguyu bavugaga iby'ubuhinzi twe ntabwo dushinga iby'ubuhinzi ubwo politike y'ubuhinzi yo kuguhuza ubutaka nibaza ko nabaye mu bwe yabenda abandi bashinzwe kuvuga ngo amakoperative n'organization kugira ngo abantu babone uko babukora imirimo yabo neza mu buryo buboroheye ibabyarira inyungu begerane bahane ibitekerezo bahane ingufu bareba ukuntu bateza imbere imibereho myiza yabo n'ubukungu bwabo noneho bivuze ngo abantu bajya batubaza kibesho mu makoperative bati nimudushakire ifumbire bakabaza nk'ikigo cy'amakoperative bati mushakire ifumbire cyangwa bati mudushakire inguzanyo muduhe inguzanyo bazi ko nyango tugira nka banki wenda itanga inguzanyo ndagira ngo nerekane ko amakoperative kuba ahari ariko ntabwo bibuza gukorana n'izindi nzego zibishinzwe ibindi yindi mirimo kugira ngo noneho nabo babone uko bazamo kugira ngo babone uko babafasha iyo koperative bayeho ntabwo bibuza kugira ngo ikorane n'izindi nzego yubahiriza andi mategeko n'andi mabwiriza agenga ibindi bijyana na sekiteri baba barimo nicyo njye ngo mvugire murakoze murakoze cyane hari umuntu uri kuri telefone twamwakira alo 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 ena bineza hano mutara yego ndagira ngo mbaze kanzu garanyira bye yawe twari tugeze ku butumwa twabonye ubutumwa bugufi hari uwabajije ati nabazaga ngo bongere badusobanurire ibisabwa ngo koperative ibone ubuzima gatozi undi nawe yagize ati entreprise itandukaniye hehe na koperative hasabwa iki ngo umuntu ayishinge atanga urugero nka entreprise de construction undi nawe yagize ati mutubabarire mudusubiriremo ibirebana na statut zijya kwa noteri undi nawe ati mu murenge wa Hindiro batwaka 5,000 yo kwandikisha koperative akarere ka Ngororero ngo yari Moses hari izindi SMS ngo ese koperative isonerwa umusoro nibidasonerwa itangira gusora imaze igihe kingana iki ndati itegeko nimero 50 ryo mu 2007 bisaba koperative gukoresha audit ikanohereza kopi ya audit mu kigo gishinzwe amakoperative ese ni buri koperative yose ibisabwa hari umuntu kuri telefone naye twamwakira alo yego urinde gerageza kongera ijwi
Yego. Rolando, ndagukunda. Ntabwo tukumva neza, gerageza kongera ijwi. Ndagukunda. Naba nabazaga mu bijyanye n'amakoperative. Niba ufite radio hafi yawe wayigabanya cyangwa ukayizimya gatoya cyangwa ukajya kure yayo. Yego, nushaka kuyishyira kure. Koperative yitwa gute? Gerageza kongera ijwi. Ntabwo tubashije kumvikana neza. Ubutumwa bugufi twari dufite bwari ubu ngubu. Mwakomeza mugira ibisubizo mutanga kuri ibi bibazo byabajijwe. Hello? Nitwa Gutiri Gashirwa. Yego. Mukarere. Nitwa Gutiri Gashirwa. Yego. Komeza turakumva neza. Hello? Hello? Yavuyeho. Ubwo mwakomeza mutanga ibisubizo kuri ibibazo byabajijwe. Murakoze cyane. Ibisabwa n'amategeko, mugenzi wanjye Joseph araza kubisobanura. Ndashaka kugaruka ku kibazo cya Prosper w'Ikinazi. Kuba koperative ari iy'ubuhinzi ntabwo biyiha uburyo bwihariye bwo gukora nka koperative. Ni koperative nk'izindi igomba gukurikiza amategeko uko yanditse. Kandi naho avuga yuko koperative zagiyeho kera muri za 70 n'iyindi myaka cyangwa 80 n'iyindi, n'itegeko ryariho icyo gihe byinshi ribihuje n'iry'ubu. Bivuze rero yuko niba itegeko ritarakurikijwe neza, tuzagerageza kubafasha. Ndumva Ikinazi ni mu karere ka Ruhango, bafite umuntu ushinzwe amakoperative, akwiye kugenda kamwegera, nawe nabona hari ibimugoye tuzabafasha natwe tubanye. Ariko icyo nashaka kuvuga ni iki? Icyo nashaka kuvuga ni uko kuba abaturage bahinga umwe mu murima we undi agahinga mu murima we bitababuza gukora nka koperative. Igikuru ni uko nanone bahinga bimwe. Icya kabiri kikaba ari uko bifuza gusarurira igihe kimwe, bagakora kimwe, bagasarurira hamwe, bakajya ku isoko kumwe. Ive yabafasha kugira ngo bashobore kugera ku isoko bitabavunye, banegosiye igiciro ku buryo buboroheye imyaka yabo, ikindi rero babone n'inyongeramusaruro ku buryo buboroheye. Birumvikana yuko umuntu niba ari wenyine agomba kujya buri gihe kugura mu mangazini ibiro bingahe by'inyongeramusaruro, ntabwo ari kimwe n'uko koperative yajya hamwe ikagenda igakodesha nk'ikamyoneti ikabizanira rimwe. Igiciro kiragabanuka kandi transport iraborohera. Ikindi niyo nanone bejeje imyaka yabo bagomba kuyijyana ku isoko bayijyanye mu ikamyoneti bagize, nicyo bita economies of scale, economies de scale. Ibyo bintu ni ibintu bagomba kumva, nabo bafite inyungu zo kugira ngo bakorere hamwe na bagenzi babo. Ariko ndumva uyu muntu twafashe adresi ye Ikinazi n'ubwo atatubwiye koperative ye, adufashije yazatumenyesha iyo koperative yariyo, tukazabasura rwose tukabafasha tukaberekera icyo gukora muri kiriya gice. Tuzi yuko hari amakoperative menshi y'umuceri, hari amakoperative menshi y'imyumbati n'ibigori, nta ngorane ubundi zagakomye kuba zihari
kuko hariya babonye inyigisho zihagije ndongera mvuge ku kubinde bahanye ibindi bagenzi bange baraza kumfasha entreprise na cooperative aho bitandukaniye events araza kubivuga statut zijya kwa notaire rwose najya ngo zigarukeho rero zigarukeho ushinzwe amategeko yabivuze twavuze yuko itegeko ritegeka ama cooperative agomba kujyana impapuro kwa notaire kuzisinyishayo ari cooperative zikorera ku rwego rw'akarere cyangwa rw'igihugu izikorera ku nzego ziri munsi yaho ngaho yaba ari cooperative ikorera mu mirenge ibiri itatu yaba ari cooperative ikorera mu murenge umwe cyangwa mu tugari dutatu tune izo nta tegeko rifite zo kujyana impapuro zabo kwa notaire ariko babishatse bazijyana yo nta wabibabuza rero nta muntu numwe ukwiye kwifashisha itegeko ngo avuge ngo nibazane impapuro zabaye notifiye kwa notaire ngira ngo ibyo byumvikane neza cooperative niba rayon d'action yayo niba aho ikorera hangana n'akarere aho cooperative birumvikana ni cooperative na nini wa mugani igomba kujya kwa notaire nibikorera ku rwego rw'igihugu nabyo ni kimwe ikorera mu turere tubi nabyo ni kimwe ariko ikorera mu murenge umwe mu mirenge itatu mu tugari tubiri mu mudugudu ntabwo rwose itegeko ribasaba kujyana kunotifisha dosiye zabo ngira ngo niba atabyumvise twazashaka uburyo bwo kubisobanura usibye yuko nubundi dufite imigambi yo kuzajya mu turere twose kongera kuganiraho kuri iki kibazo umuntu wihindiro ingororero niba basaba rwose 5,000 ngira ngo ubuyobozi bw'akarere bwabyumvise 5 dukurikije ryateka rya ministre ushinzwe ubucuruzi ari na ushinzwe amakoperative rivuga ko ari 1,200 iryo teka ryanyuze muri cabinet guverinoma niyo yarishyizeho nubwo ryasinywe na ministre ushinzwe amakoperative nta 5,000 basaba cooperative kugira ngo yandikwe ababa bakibisaba bumve yuko bakwiye kubihagarika kuvaho bumviye iki kiganiro cooperative batizisonerwa imisoro ntabwo cooperative ex officio d'office ntabwo zisonerwa imisoro ex officio nuko uvuga yuko bitari automatic cooperative itegeko rivuga yuko ministre ufite imari mu nshingano ze ashobora kwiga uburyo yasonera cooperative runaka umusoro ariko ubundi nk'abandi banyarwanda umuntu wese ukora akunguka akwiye gutanga umusoro na cooperative rero ni kimwe ubu ngubu cooperative igiyeho ikagenda ikunguka izatanga umusoro uwo musoro uzaba muto inyungu niba ari ntoya inyungu niba nini nabo ngira ngo bazagira ishema ryo gutanga umusoro munini icyatumye rero bivanwaho ibyariho mbere ni iki nuko hari abantu babikinagamo bakagira cooperative kera cooperative yari ifite imyaka 5 isonewe umusoro abantu bagahegera imyaka 4 n'amezi 11 ishize bagahindura izina rya cooperative bakagira iyindi ari ba bandi ibikorwa ari bya bindi kugira ngo bakwepe umusoro bongere batangire kuri zero ibyo bintu rero ntabwo byari byiza cya kabiri nuko niba umuntu ufite akabutike gatoye uwo mwaka yakoze akunguka atanga umusoro cooperative ifite 1,500,000 ngo kuko ari cooperative kuki itasorayo kandi wa muntu ufite akabutike gatoya wagasora
nimumva ko haba arimo akarengane nicyo gituma rero iteko ryabikosoye rikavuga yuko cooperative yungutse nisore itungutse birumvikana nayo ntakizasora ariko kandi ifite n'impamvu zigaragara za impamvu zerekeye wenda ishoramari ishobora kugeza ikibazo cyayo kuri ministeri ushinzwe imari ashobora kuyisonera audit ya buri cooperative itegeko rirayiteganya koko buri cooperative dukurikije iri tegeko murumva wenda iki kigo nicyo cyagomba gutangira kubikurikirana niyo kikijyaho ariko tuvuge nk'umwaka ukurikira exercice fiscal cyangwa exercice financier ya cooperative irangiye wenda itegeko rizatangira gukurikizwa nukuvuga iki nukuvuga yuko buri cooperative no ega no audit iyo bita external audit and externe nukuvuga yuko buri cooperative yari ikwiye buri mwaka kumenya niba ibikorwa byayo byaragenze neza niba amafaranga uko yakoreshejwe umutungo wayo uko wakoreshejwe ari byo koko kandi abari bashinzwe kubikora barabikoze uko babahayemo amabwiriza nicyo bimaze kandi audit ikagera raporo yayo ikagera ku banyamuryango ba cooperative ikagera no ku kigo gishwizwe guteza imbere amakoperative kuko gishobora gufata n'imyanzuro hakurikijwe itegeko kugira ngo wenda kibe cyahanisha abagize uruhare mu konona cyangwa mu kunyereza umutungo wa cooperative rero cooperative niba ari ntoya ifite kontabilite ntoya ifite umutungo mutoya nayo izakoresha audit iciriritse ariko niba ari cooperative ifite umutungo munini ifite na comptabilité iri complex birumvikana audit yayo nayo izagura menshi ariko izaba ifite amafaranga yo kuyariha byo rero byose ntawakwitwaza ngo dufite umutungo mutoya nimugira umutungo mutoya muzakoresha audit ntoya nayo ingana nuko mungana ariko icyo itegeko rigamije ni ugufasha abanyamuryango kugira ngo bashobore gukurikirana koko umutungo wabo mukiraho ngo kubirebana na audit ninde ukora audit amakoperative cooperative niyo yikoreshereza audit niyo ishaka umuntu ubakorera audit ariko dufite uburenganzira iki kigo gifite uburenganzira gihabwa n'itegeko cyo gukoresha audit n'ubu turiho turazikoresha mu makoperative amwe n'amwe twumvise mu bibazo twohereza amakoperative ubu ngubu muri aya mezi abiri tumaze gukoresha audit mu makoperative atandatu kandi raporo zavuyemo zagiye zimenyeshwa abanyamuryango mu nama rusange rero dushobora gukoresha audit twebwe ariko itegeko rivuga yuko amakoperative ubundi yari akwiye kwishakira za audit zayo hari ibibazo byabajijwe Nzakunda Joseph birebana n'amategeko cyane cyane nk'iki bavugaga kivuga kuri za dosiye hari uwakibajije witwa Muhirwa Jean-Claude w'Igasabo abaza ati se ubuyobozi bw'umurenge nibo batujyanira amadosiye icyo kintu mwakigaruka mukagaragaza ugomba kujyana dosiye ye no kuyikurikirana ninde n'ubuyobozi ni nyiri cooperative icyo kintu n'ibindi byabajijwe birebana n'amategeko nabyo mukabivugaho murakoze kuri icyo kibazo cyabajijwe witwa Jean-Claude ubundi amadosiye ba nyiri cooperative nibo batangira bakora dosiye yabo iyo bamaze kuyuzuza bayishyira umurenge ubuyobozi bw'umurenge noneho guhera ku murenge nk'uko na politiki y'igihugu isaba ko ubuyobozi bwegerezwa abaturage ubundi umurenge niwe ugomba usabwa kohereza dosiye ku karere akarere nako kamaze kubona ko dosiye yuzuye kagumye kuyohereza ku rwego rw'igihugu rushinzwe guteza imbere amakoperative
ubundi niba tuvuga ngo tworohereze abaturage tubegereze ubuyobozi uvuga ngo tuguma no kubafasha muri ibyo byose cyane cyane ko nko ku karere dufite umukozi ushinzwe gukurikirana ibibazo by'amakoperative ubu ni nawe wagombye kuzana ayo madosiye akayageza ku gihugu cy'igihugu ku kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative ariko rero hari nk'abanyamuryango amakoperative yumva ko wenda biri gutinda agahitamo kujya yijyanira amadosiye nabyo birashoboka ariko ubundi principe niyo ngiyo ubuyobozi bugafasha abaturage gukora ayo madosiye bakanayihutisha noneho kubijyanye n'impapuro zisabwa kugira ngo koperative ibone ubuzima gatozi nari nabivuze mu kanya gashize nabwiye icya mbere ko hagomba kuba hari ibaruwa ni ukubisubiramo iyo baruwa ni ngombwa kubera ko nk'ubu mu minsi ishize hari ubwo tubona dosiye yageze hariya bagatangira kuyandika ariko ugasanga nta baruwa ihari ukibaza niba yaje gusaba ubuzima gatozi cyangwa ikindi kintu kandi twabwiye uti mu ibaruwa isaba ubuzima gatozi hagomba kuba harimo izina rya koperative hagomba kuba harimo intego iyo koperative igamije iki iyo koperative ikorera he ifite imari shingiro ingana iki umubare w'abanyamuryango ni uwuhe ahubwo bibaye na ngombwa banadufasha muri uwo mubare w'abanyamuryango bakavuga bati niba ari 150 ni abagore abandi 50 ni abagabo bashoboye kubidukorera nabyo baba badufashije cyane iki indi izindi nyandiko zisabwa nabwiye ko ari amategeko shingiro ya koperative aherekeza yabaruwa icya gatatu ni amategeko y'umwihariko asobanura mbese mu kwinjira mu mategeko shingiro kugira ngo bayasobanure neza abanyamuryango bose yumve kimwe icya gatatu icya kane ni inyandiko mvugo y'inama ya mbere y'iyo koperative igihe bemezaga amategeko shingiro yabo bagomba kugenderaho nk'abanyamuryango igihe bitoraga abagize inzego z'ubuyobozi ikindi cya gatanu ni urutonde rw'abagize rw'abanyamuryango abanyamuryango bashinze koperative buri muntu agasinya imbere y'izina rye niba ari 50 sinyatire 50 cyangwa n'ibikumwe 50 noneho ikindi gisabwa ni icyemezo cy'agateganyo gitangwa n'ubuyobozi bw'akarere kiba cyemereye koperative kubikora mu gihe igitegereje ubuzima gatozi butangwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative ikindi ni cya cyemezo cy'uko amafaranga 200,000 yatanzwe icyo nacyo ni urupapuro rugomba kuba ruri muri iyo ikindi gisabwa ni urutonde rw'abagize inzego za koperative cyane cyane urwego rw'ubuyobozi n'urwego rw'ubugenzuzi ikindi ni urutonde rw'amazina y'abagize komite itanga inguzanyo ku makoperative yo kuzigama yo kuguriza no kuzigama no kuguriza ikindi kuri ayo makoperative yo kuzigama no kugurizanya bagatanga umwirondoro w'umucungamutungo wabo izo nizo mpapuro zisabwa kuri koperative y'ibanze wenda kuri koperative yisumbuyeho nk'ihuriro hari akandi kantu kagenda kiyongeraho tuzajya tubabwira igihe bazaba bashatse gukora amahuriro cyangwa se impuzamahuriro zabo ndumva muri make ari uko nabisubiza kereka bagenzi banjye ni hari icyo bakongeraho murakoze buriya Rutaremara arakongereraho ariko hari n'ikibazo cyabajijwe cyo gutandukanya entreprise ndetse na koperative murakoze cyane mbere yuko nsubiza iki kibazo cya entreprise na koperative nashaka kuvuga kuri iki kibazo cy'umuntu cya Prosper wo muri Kinazi Prosper yavuze ibintu byinshi avuga ko hari amashyirahamwe anavuga ko ndetse bageze aho bakajya mu mpuzamashyirahamwe none babaye koperative ariko kumva uko abivuga ni nk'aho ya mashyirahamwe cyangwa za mpuzamashyirahamwe batarazivamo kuko ntabwo aramenya ishyirahamwe na koperative bitandukana bite ahantu ajya ngo mubwire ko kimwe cyo icyo bifana n'abahinzi mu makoperative hari politiki y'ubuhinzi ihari ihari yo guhuza ubutaka yo guhinga mu buryo bwa
bwo kwegeranya ubutaka bagahingira hamwe bakanagurishiriza hamwe bagatunganyiza umusaruro wabo hamwe iyo ngira hari kandi njyango arayizi ikindi nuko noneho amakoperative cyabafasha nuko bishyira hamwe bagashyira hamwe za ngufu zabo ibitekerezo byabo bakareba ukuntu noneho bari gukora ikintu cyabo kuko uruhare rwabo mu iterambere ryabo ni ntagereranywa bivuze rero ngo niba bakino mashyira hamwe ndavuga aharanira inyungu niba rero ukuntu bacuka bakava mu mashyamwe bakajya mu koperative afite ubuzima gatozi yemewe kandi nyango mu karere ka Ruhango arimo menshi niba ari mu buhinzi bw'imyumbati bamaze kugera ku rwego rwo gukora nihuriro ry'amakoperative y'abahinzi b'imyumbati nkumva rero ibindi bavuga ngo tumufashe birahari ahubwo na byitabiri ikindi cya kabiri nashaka kuvuga ni kuri iki cya kimisoro abantu benshi batinya imisoro natwe barabe tubaze twagiye kubasura mu turere ako dukabaza kubeki batinya imisoro ntabwo akwiye gutinya imisoro kuko umusoro utanga ari uko wungutse deje yahoze ababwira niba umuntu ushobora kuba afite butike ashobora gutanga umusoro bitewe n'ubushobozi afite wowe koperative mwamaze kugira inyungu nyinshi kuki mwumva ko nta ruhare mwagira mu gutanga umusoro kandi umusoro nuko utanga kubera ko wagize inyungu akavanaho make yakuri ayo ngayo wungutse akajya gufasha ibikorwa by'iremezo imihanda amashuri nawe uzakoresha nk'umuntu uri mu gihugu umva rero ntabwo akwiriye kuba batinya imisoro abantu benshi barabibaza ndetse bakanagura ko ari impamvu ituma batajya mu makoperative ngo batinya ko bajya gutanga imisoro ariko bikwiriye bakwiye kumva ko umuntu wungutse atanga umusoro nkuko n'abandi bose bayitanga ari abakozi ari abandi bantu bakora imirimo ibyara inyungu nabo batanga imisoro kubera iki koperative ibyara inyungu itatanga umusoro nayo hanyuma rero ngiye ku kibazo cya kitandukaniro riri hagati ya koperative na entreprise nk'iy'ubwubatsi wenda bivuze ahereye ko tuyita nayo entreprise hari aho bihuriye kuko bishingwa n'abantu ku giti cyabo kandi babyishakiye bakabicunga mu buryo bwubahirije izo nzego barimo icyo cyemezo bafashe n'amategeko abigenga arimo aho ngaho ariko biratandukanye nubwo tuvuga ngo ni entreprise zose nkuko dufite entreprise y'abantu baziranye n'abataziranye ndetse tukagira na koperative wenda ndibanda kuri entreprise y'ubwubatsi yavuze na koperative aho bitandukanira icya mbere ni ku banyamuryango entreprise y'ubwubatsi ishobora kujyamo n'umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa barenga uko bitewe n'uko babishaka ariko n'umuntu umwe aremewe cyangwa na babiri baremewe mu mategeko agenga iz entreprise bendizi ariko mu makoperative ho nibura ni barindwi nibura ni barindwi no kuvuga ngo nibura ngo maximum ni bangahe bashobora kuba na miliyoni ariko nibura ni barindwi aho mu gihe zindi zo nibura ari umwe umuntu ashobora gukora entreprise ku giti cye ikemerwa ahandi batandukaniye ni ku mari shingiro ku mari shingiro aba bashobora gutandukana umuntu ashobora kuzana 50% y'imari shingiro undi akazana 30% undi akazana 20% ariko koperative yo cyane cyane yibanze amafaranga bashora cyangwa se imari shingiro ibingana kuri bose ibi binatuma noneho ko babanganya igishoro kimwe bituma noneho bafata n'ibyemezo bimeze kimwe babangana imbere ya koperative ariko hariyaho kubera ko baba baratanze amafaranga atandukanye mu mari shingiro yabo ufite menshi washoyemo menshi ni nawe uvuga ugira ijambo rinini muri mu kubandi dufate urugero bashobora gufata icyemezo kikomereye entreprise yabo jyewe mfite 50% y'umugabane muri entreprise nkabyanga kubera ko mbona bigiye kunshora mu marisike ntashobora kukuzivanamo ariko bariya bo kubera ko babanganya igishoro bituma noneho babana kimwe bituma bafata ibyemezo bimwe amarisike baramwe no kugira ngo noneho bisanzure bagire uruhare rungana muri koperative bari bumwe bitandukanye n'abandi baba barazanye amafaranga atandukanye ikindi ni ikintu cyo kwiyandikisha bijyana n'amategeko entreprise zindi zihabwa icyitwa registre de commerce urwandiko rw'amategeko yemera kugira ngo bakore iyo mirimo yabo ariko bano bo bahabwa ubuzima gatozi n'amategeko abigenga ntabwo aramwe wenda ikintu navuga cy'ingenzi ni gute bagabana inyungu iyo babonye inyungu iyo bita amadividende y'ama koperative babandi bari muri koperative ko bashoye kimwe bagabana nabo bingana reka harimo umwihariko w'abantu bakoze muri koperative wenda bakavuga bati mu nama rusange abangaba bakoze ibi reka tubahembe gutyo noneho dividende zo iyo ugeze kuri dividende bo baranganya kuko barashoboye n'ubundi kimwe ariko abangaba bo
dividende zijyana n'igishoro cy'umuntu yashoye niba mwabonye inyungu ya miliyoni niba afite 50% cyangwa se 40% nzabona 40% yayo ngayo wende kiri na sorezaho bigira amategeko atandukanye bigenga politike nuko ariko amakoperative yagira numwe hariko agira amahame n'indangagaciro ziyaranga ku isi yose hanyuma nkazanamo undi mwihariko mutoya wa makoperative yo kuzigama no kuguriza aho noneho bo nuko tuvuga ngo abandi amakoperative bo bagira abakiriya abandi abanyamuryango babo bashobora kugurisha handi hanze ariko amakoperative yo kuzigama no kuguriza yo abanyamuryango babo ni nabo bakiriya babo ntabwo bajyana hanze ibikorwa byabo ni abanyamuryango gusa byitororamo nkaba numva iby'ingenzi nibyo ngibyo nubwo bafite ibindi bitandukanye ariko nibyo ngibyo bigiye bitandukana uko ama entrepreneurs agenda murakoze nagira ngo nibutse wowe ukimara gufungura televiziyo yawe cyangwa se radio yawe ko turi mu kiganiro kivuga ku makoperative ikiganiro gifite insanganyamatsiko ivuga ko ari ugufasha amakoperative kurushaho kwiyubaka no gukora neza hakurikizwa amategeko amabwiriza n'amahame remezo agenga amakoperative tukaba twafata ikindi cyiciro cy'ibibazo ariko nagira ngo yenda ba ngufite mikoro bari nge niheraho mbaze muri gahunda ya leta cyangwa se muri politiki ya leta hariho gahunda yuko amashyirahamwe ahinduka amakoperative tukaba tuza amashyirahamwe kugeza iki gihe ariho yenda nkari yayi atwara abantu za atrako za asetamurwa ayo yose ni amashyirahamwe ubwo naho muraza gusobanura niba bo badashobora kuba amakoperative ubwo abayarimo nabo bumva aho bahagaze hakaba hari n'ikindi kibazo mu itegeko mu ngingo ya munani hari ibisabwa by'umwihariko amakoperative yo kuzigama no kugurizanya ubu muri iki gihe hari amakoperative menshi yo kubitsa no kugurizanya yakinze imiryango hakaba hari abanyamuryango bayo kugeza iki gihe batari babona amafaranga bakaba bibaza niba iki kigo hari icyo kizabamarira mu buryo bwo kugira ngo bashobore gusubizwa amafaranga yabo cyangwa se niba ari BNR ubwo naho muraza kugira icyo mubabwira yenda na hariya harimo abagifite ibibazo ndabona Rutikanga amane ku rutoki ko reka tubanze twakira umuntu uri kuri telefone ubundi Rutikanga nawe wegere mikoro alo wiriwe neza mbabarire kuba nakurikiranye ikiganiro nyerewe yego ariko nifuzaga kubaza witwa nde nitwa Mutisha Jarire zari kuri he ugacaza nifuzaga kubaza kubyerekeranye n'umuryango iki kubyerekeranye na famiye y'abantu bavidimwe uburyo bashobora kwishyira hamwe dore ko sosiyete ngo zishobora kuba zaravuyeho n'amasosiyasiyo akaba atakemewe none abantu bakajya muri koperative kandi hari uburyo nabonye komite zayo uko zikurikirana abantu bafitanye isano badashobora wenda kujya mu buyobozi bwa koperative none nagira ngo n'uburyo famiye nyine umuryango w'abantu bavukana bashobora kwishyira hamwe ibyo ni ikibazo cyanjye cyaba ari icyo ngicyo murakoze yego baragusubiza niba hari undi kuri telefone nawe twakwakira alo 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 waramutse neza uramutse yego bonetwa Maniraguhe Mabre andi mu karere ka Ruhango nabarizwa muri koperative ya Kodase y'abashoferi basezerewe ariko natageze ikibazo perezida wa koperative amwita Rwagasana Kaneziyosi koperative yacu ayikoreshe nk'aho ari we nyirayo bwite uje twakoreye inama ya Crescent Family muri ya sare yaho muri aho muntu muri kumwe aho ngaho hari umukozi wa Minicom wari uhari kuri yabaye uko twari twafashe auditeur wo kunyango ari uko bihagaze yego none ikibazo twarabiguje tuba dushyize aho bagatiganye ariko kugeza no munota ntabwo turamenya uko umutungo wacu umeze kuko hari amafaranga twari dufiteho yagomba kudufasha kujya twigurira imodoka tugashyira mu maserivisi atandukanye zikatwinjiriza hanyuma nk'abo bayobozi muri kumwe icyo badufasha kugira ngo ikibazo cyacu gikemuke n'urutani cya leta
yarakoze Mabre ubwo. Hello. Hello. Ye muranyumva? Turakumva neza. Okay, je ndi Jean Claude Kagabo ndi Remera. Mm. Hari umuntu ubajije ngira ngo ni wowe ubajije ikibazo cya afesa murwa. Mm. Nanye ndi umunyamuryango wayo. Yego. Ikibazo dufite kugeza amagingo ya afesa murwa yanze kwinjira mu bakopetive. Mhm. Kubera ko ibona neza ko yinjiyemo inyungu abanyamuryango ku migabane batanga bagira uruhare. Mm. Kubw'iyo mpamvu rero turagira ngo dukurikirane icyo kibazo, kuko twebwe nk'abanyamuryango bimaze kuturembya aho umuntu aza afite permis de conduire, afite ibyangombwa yemererwa n'amategeko ya leta. Yego. Noneho bakamuta umugabane w'ibihumbi ijana kwinjiramo, kandi uwo mugabane ntazabona inyungu niba avuyemo ntagire icyo abaza. Mm-hmm. Ahubwo ugasanga abaperezida bayobora amazone. Mm. Barakize, bafite za moto nk'icumi mu muhanda, ukibaza ese iyo ko ari imitungo y'abanyamuryango twagiye dutanga, kuki batabaka koperative natwe tukagira uruhare ku mafaranga twatanze aho ngaho. Urakoze cyane. Cyane cyane. Aho ni Jean Claude, arakoze. Yenda nagera ngo ngire ni muze kugera n'icyo muvuga ku bijyanye na koperative abadahemuka, birumvikana iyo bijyanishije n'ibi bya CODAS nk'uwa CODAS byabazaga, ubwo n'abadahemuka muraza kugira icyo muvugaho. Allo? Allo? Nta muntu uri kuri telefoni? Nitwa Kamari Kamiri. Kamiri. Halo? Yego ndakumva. Halo? Halo? Kamiri turakumva. Kibazo cyanjye yenda ni igitekerezo. Mm. Uri hehe Kamiri? Halo? Kamiri uri hehe? Ndumva tutumvikana. Yabavuga ngo bagomba ngo abantu bagomba kugira imigabane ingana bo muri koperative. Mm. Sanga iyo abantu bagitangira koperative badafite ubushobozi bumwe, kandi koperative isaba imigabane isaba amafaranga menshi, haba ikibazo kuko haba hari abantu bataringaniye mu bushobozi. Mm. Ariko se abantu bataringaniye mu ishoro kandi hakaba hari na za dividende, ko dividende atari ngombwa ko zingana. Mm-hmm. Hari imbogamizi z'abazi hari mubona muri icyo gitekerezo kugira ngo abantu batangire badafite imishoro ingana. Mm-hmm. Nicyo kibazo cyane. Ubwo baraza kugusubiza. Nagira ngo yende ibibazo birebana byo kuri telefoni tube tubihagaritse, tuduhe n'umwanya bari hano muri sare bafite ibibazo nabo babitangiye. Rutikanga. Murakoze kumi ijambo. Nitwa Ferdinand Rutikanga, abari kundeba kuri televiziyo na Radio Rwanda mbifurije bonne année 2009. Abanyarwanda bari kunyumva ko ibiganiro by'ubushize nari ndwaye niyo mpamvu ntabwo meruka hano. Ngaho tugendeshe rero tuganishe ku kiganiro. Murakoze umunyamakuru Mukama Ngonga François wa Radio Rwanda. Ikibazo cya mbere nashagira nyibaze directeur général ushinzwe birekeze amakoperative bwana Mugabo Damien, namubazaga ijambo koperative niki niki kuko riri mu gifaransa, ijambo rifatika mu kinyarwanda niki? Ndyo kibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri, ningingo ya kangahe ihana umuyobozi wa koperative yakoza amanyanga mukurigisa umutungo wayo? Nicyo cya ikibazo cya kabiri. Ikibazo cya gatatu, nabazaga ari inyiko irebana gusa kuburanisha za koperative dufite mu Rwanda? Nicyo kibazo cya gatatu. Ikibazo cya kane kikaba ari kitekerezo, nashagira nkangurire
nani abashinzwe za cooperative mu Rwanda ni gitekerezo bashobagira nange nabazaga ko muri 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 direction générale yanyu ya za cooperative mufite les abantu bitwa les initiateurs kora ko mu Rwanda tubuza abantu bitwa les initiateurs ko aba initiateurs je nasabaga nibo kugira bakangurire abanyarwanda gushinga za cooperative zireba kure muri vision 2020 ingire ngomba gutanga hano mu Rwanda dufite abakobwa beza kubyo bashobora gukora cooperative ya le mannequin mannequin ni mu gifaransa inyuma ikindi cya kabiri gushira ikigo kito alpinisme ni kuvuga kuri volcan sabyinyo kurya ryinyo rimwe rya sabyinyo bagashaho kintu kitwa detrite ishwa gutanga umunyenga ku bazungu benshi bashwa guhurira Rwanda bamanukira ku munyenga ku migozi kuri detrite no kuri za musketon Rwanda rukinyiza amafaranga menshi urakoze cyane rutika ngarakoze ndumva basubiza ibibazo bisa nkaho byabaye byinshi babanze basubize ibiriho hanyuma tubone gukomeza no butumwa bugufi dufite anga murakoze nshimiye rwose abantu batubajije ibibazo bituma wenda ribyumvikana byari byasigaye ikibazo cya atrako na asetamorwa atamamorwa nibindi bisa nibyo ngibyo ni ikibazo dukunda kubazwa n'abantu benshi icya mbere nababwira nuko ari atrako ari asetamorwa ari atamamorwa ntabwo ari cooperative n'amashyirahamwe nibyo ariko kandi ubadari n'amashyirahamwe adaharanira inyungu ayo rero nkuko babibabwiye mu mwanya ntabwo itegeko ry'amakoperative abireba niba hari ibibazo birimo ubwo ari urwego rushinzwe gukurikirana bene ayo mashyirahamwe ntabwo ari uruguru nkumva rero niba harimo ibibazo byazabazwa bene izo urwo rwego ntabwo ari urunguru icyakora icyo tuvuga twebwe nuko abanyamuryango b'amamoto bafite amamoto cyangwa bafite ama taxi y'amavatiri cyangwa ama minibus iyo baje twebwe kudusaba kujya muri cooperative babifitiye uburenganzira kandi turabemerera ibyo ariko ntibivuze yuko batajya kwiyafiriya kuri atrako cyangwa kuri atamorwa cyangwa se asetamorwa ku giti cyabo kuko cooperative igirwa n'abantu ku giti cyabo iyo baje gusaba gushinga cooperative yabo tumaze kugira batari bakeya nta cyabuza yuko tubemerera ni ukuvuga yuko n'abandi bafite ari icyo bita za association professionnelle izo zibaho ntizibuza abantu abanyamuryango bayo kuba baba amakoperative kuba baba ari abantu ku giti cyabo ibyo ntabwo bihurijwe rwose rero kubitwerekeye twebwe nta kibazo abashaka gushinga koperative ntabwo tubuza ahubwo ndetse turabibakangurira nk'uko tubikangurira abandi banyarwanda ariko kuba bafite association professionnelle yabo irengera inyungu zabo ku rwego rw'ubuyobozi ku rwego rw'abaterankunga ibyo ngibyo ntabwo twabibabuza n'uburenganzira bwabo urumva nk'uriya muntu wabazaga ku bijyanye na asetamorwa yumvaga ahari wagani asa nk'ugaragaza ko bafite monopole yo kuba batwara yo kuba asetamorwa ariyo yabifite icyo soko ryo gutwara abantu kuryinjiramo bikaba ari ibintu bigoye ahari abanza ariyo mpamvu yasabaga ko haba ha makoperative kugira ngo monopole ishire ibyo nakubwiraga yuko urwego rushinzwe regulation ya sector ya ma non profit making associations
nirwo rukwiye kubikurikirana rukareba niba zitwa ko ari non profit making ariko kandi zikaba ari profit making associations cyo gihe nizo zabikurikirana ariko rero twebwe rwose ndabisubiramo nuko abantu bumva yuko bakora baharanira inyungu bakurikiranye inyungu bafite uburenganzira bwo gushyiraho cooperative yabo tuzabaha ibyangombwa byose kugira ngo bakore mu rwego rw'amategeko ariko ndi twavuga ngo association professionnelle zivuyeho nta buryo nyo dushobora kubivuga aya masakozi mwita masakozi yafunze hari mu 2006 murabyibuka dukunda kubisubiramo ibingibi nuko icyabiteye icyo gihe ni nacyo insanganyamatsiko y'uyu munsi iki kiganiro nuko iba amategeko yakurikizwaga bene ibyo bibazo ntabwo byabaho icyabayeho ni iki nuko muri 2006 muri ari ama microfinance icyenda yafunzwe yose yitaga ngo ni kopeke sako ntandugo ngira ngo abantu bari bwaranimenye kandi sako na kopeke ni kimwe kopeke mu gifaransa ni cooperative de pargne de credit sako ni saving and credit cooperative nicyo kimwe rero arabajijisha bakavuga ngo kimwe kirukwacyo kindi kirukwacyo ugasanga rero abantu bishyize hamwe bakagenda bagafata deposits z'abantu bakaya gutanga iguzanyo ku nyungu zabo bonyine nabo biyita kopeke niho habaye ipfundo ry'ikibazo cyane cyane sicyo cyonyine cyabiteye ariko icyabaye ikibazo gikomeye nuko nyine benshi biyitaga kopeke ariko bagakora nka microfinance SA bakakira amafaranga y'abandi bakayacuruza batanga inguzanyo ku batari n'abandi bayashyizemo hanyuma bakagira abantu banabishyure bitera ibibazo naho muri kopeke babibabwiye abanyamuryango bonyine nibo bashyiramo deposit zabo nibo babonamo loans bonyine icyo gihe iyo bihombye nibo bihomberwa ntabwo ari abuhanzi bagira icyabiteye rero kinini twebwe tukabona ari icyo cyo kudakurikiza amategeko ngo bakore nk'uko amategeko abiteganya hanyuma rero umuturage bakaba yibaza niba iki kigo hari icyo gishobora kuzamufasha kugira ngo ifaranga rye riboneke nariho nkubwira historike yabyo kugira ngo mwumve uko byagenze leta yabonye ati ibyo aribyo byose bariya abantu bakoze ishyano rwose bahemukiye abanyarwanda leta yigomwa 50% y'amafaranga miliyari 3 yari yaratakaye muri izo za operations noneho yigomwa igice cyayo igisubiza abanyamuryango babo bibyo byitwaga kopeke kandi atarizo niba rero aba babajije ikibazo batarabonye kuri 50% aho niho cyaba ikibazo batubwira rwose tukabafasha tukareba inzego zibishinzwe tukabakurikiranira kandi abantu twagiye dukurikirana abana ayo mafaranga barayabonye 50% yayo yabuze 50% yandi leta yagize iti reka turakurikirana abo bantu bagize mismanagement ku mafaranga y'abandi noneho tuzishyure abaturage avuye muri abo ngabo bayarigishije iyi rero niyo operation ikiri igikorwa wenda ntirarangira ariko biracyakomeza benere niyo ibipilota ndumva nayo ifite ukuntu itanga raporo kuri byo ngira ngo bagire cyokora natwe turi muri team igomba kubikurikirana ababa batarabonye kuri 50% ya mbere batubwira tukakurikirana impamvu yabyo ko tuzi ko twebwe abenshi bayabonye bakabinyuza he babinyuza muri BNR babinyuza mu kigo cyacu nta kibazo rwose tuzabikurikirana ubwo iyo muvuze gutyo nyine mwabaha
bazaza ku kigo baze babaze kugira ngo nyine mubahe details uyu mugabo rutaremana niwe ubikurikirana bazaze rwose bamushyikiriza ikibazo cyane ndavuga ya 50% ya mbere leta yatanze utarayabonye yarafitemo deposit ze rwose azaze tuzabimukurikiranira tuzabibaza ntabwo ari twe tuyamanaginga ku munsi ariko aho babikora turahazi tuzabibakurikiranira kuko ari twe turi kuri panel uyu munsi abantu bavindi mwe Joseph arata kugisubiza Aimable wo mu Ruhango kibazo cya Codace kibazo cya Codace kugira ngo abatwumva bamenye nibyo ari byo Codace ni cooperative abantu bahoze ari abashoferi ba leta babaye de frate mu 2000 ngira ngo na 25 cyangwa na 40 nabo bibuka neza leta irabafasha kugira ngo bashyireho cooperative yabo bihangira imirimo babone amamodoka bayakoreshe ku buryo bwa cooperative ndetse leta ikajya ibaha n'isoko byo gukoresha amamodoka yabo mu bigo bya leta cyangwa muri za minisiteri murumva kwari ukugira ngo babafashe kugira ngo biteze imbere be guhungabana kuko bari bavuye muri ya system ya kera amamodoka ya leta ntiyarakiriho bitora inzego zabo hashize igihe guhera mu 2007 niho twatangiye kumenya ikibazo cyabo twarabahuje mu manama menshi twaganiriye nabo tubagira inama yuko aho kurega abantu bavuga ngo nakayaturiye amafaranga nakayaturiye amafaranga tuzimba ukoresha audit abariyo yerekana uwari amafaranga nayo yari uko angana tumenye uwo tuyishyuza iyo audit ijyaho ariko kibabaje kuko yaratinze mu gutinda ariko yatanze imyanzuro kuri audit yayo yatanze raporo yayo hari mu kwezi kwa 11 ngira ngo yatanze audit raporo ya auditi yayo 12 mu kwezi kwa 12 batanze auditi yabo bikaba bigaragara yuko hari abantu wenda batakoresheje neza umutungo wa cooperative cyangwa se bawunawunyereje bashobora kuba bawunawunyereje icyo gihe rero abanyamuryango b'ubwabo icyo bivugiye baravuze bati tube dukuyeho ubuyobozi bwari bwasanzwe tube dushyizeho ubw'agateganyo icyo gihe auditi yavugaga yuko abauditeur bavuga yuko batashoboye kurangiza auditi yabo kuko hari ababananije bari mu bayobozi bari basanzweho nibwo rero abanyamuryango bishyiriyeho abandi bashya kugira ngo bakurikirane n'iyo audite barebe abo bitwa ko bananije aba auditeur babasabe batange ibyo basabaga byose ubwo ikibazo naho kiri biracyakorwa muri urwo rwego kugira ngo berekane ibyangombwa byose noneho audit raporo ya nyuma igaragare sinzi niba wenda nasaba umwe muri bagenzi bagiye bari hano atubwira aho bigeze kuko ari gukurikirana iyo dosiye hagatangaha ariko icyo nababwira nabwira n'uyu mugabo Aimable nuko itegeko ubu kurikirana abantu bayahemukiye mu rwego rw'ubutabera nta muntu n'umwe tuzakingira ikibaba nta muntu n'umwe uwo ari we wese tuzihanganira yuko anyereza umutungo wa cooperative akamenyekana nta uryozwa azaburyozwa ku buryo bwo kwishyura aburyoze n'uburyo penal abikurikiranirwe ku rwego niba rero uyu mugabo nk'uko abivuga yari yiba amafaranga yabo ntabwo twari twabona umwanzuro uhamye kubimushinja icyo kirego ariko nibiboneka bikagaragara koko iyo audit imaze kunonosorwa nta kabuza tuzabishyikiriza inzego zibishinzwe
icyo ngicyo kigendanye n'icyo badahemuka nacyo mwagikomozaho ibyo badahemuka ariko biratandukanye iyo badahemuka ikibazo cyabo ni kirekire cyane ndumva ahangaha ku kigarukaho by'abarundukuzi yenda mwavuga mu ncamake aho ubu ngubu bigeze kuko yenda hari gahunda nyinshi zagiye zikorwa byagiye binyura no mu binyamakuru mu itangazamakuru ubu ngubu gusa mwavuga muri make aho bigeze aho bigeze kugira ngo nihari cyane ntaho kuko ikibazo aho kiri koperative cyane cyane ubuyobozi bwayo ari ministeri tukiri task force twaberetse amategeko barenzeho ari amategeko y'ubucuruzi ari amategeko ya koperative ayose tubereka yuko bayarenzeho duhamagaza inama bwa mbere turababwira tuti dore amategeko mwarenzeho niba mwemeye yuko mujye kubikosora mubivuge musubire mukore ariko noneho mwiyemeje gukurikiza ayo mategeko uko yakabaye baraduhakanira bati nta mategeko twarenze nta kosa twakoze turarengana ubwo bwa mbere bwa kabiri iyo nama yayiyoborewe na nyakubahwa ministre ubwe ministre ushinzwe secrétaire d'état icyo gihe araza nabo basubiramo nkuko ati dore niba mushaka gukora nka koperative dore ibyo mukwiye mwakoshejeho ibi nibi abibasubiramo ati nimwemere yuko mugiye kubihindura noneho bareke mukomeze mukore nkuko koperative zindi zikora baramuhakanira bati nta kosa twigeze dukora turarengana ikibazo rero cyashyikirijwe inkiko nizo zigomba gutanga umwanzuro igihe tuvuga tuti dore ikosa aho riri ingingo iyi ntabwo zakurikijwe zarishwe abandi bakagira bati muratubeshyera ubuzi wacu urubanza n'indi hasigaye n'iby'inkiko ndumva aricyo nababwira nta kindi nababwira kuri icyo kibazo asetamarwa bya setamarwa ndumva twabivuze bihagije Kamari ati imigabane kukigomba kungana Vincent Nyango yabisobanuye neza hari ubwoko bwinshi bw'ama entreprise bw'abantu ba rwiyemezamirimo bashobora kunyuramo hari inzego nyinshi bashobora gukoramo ku buryo bashaka urubanogeye niba bavuze bati dukore ku buryo tutanganya imigabane yababwiye icyo bijyana nabyo bivuze ko batananganya ubushobozi mu gufata ibyemezo ndetse ntibananganye no muri za dividende ibyo abantu babonye aricyo kibanogeye bakora ibyo rwose nta kibujijwe bagakora societe companies yaba iyo bita SA yaba iyo bita SAR izo zose ziremewe muri iki gihugu kandi zifite amategeko azigenga ariko koperative aya mahame shingiro yazo nabo ni ubundi bwoko bwo kwishyira hamwe abantu bajyamo ari uko bumva bubanogeye abantu bakagira bati tunganye imigabane tuzagire n'ijwi ringana tuzagire n'uburyo bungana bwo gufata ibyemezo ibyo nabyo ni uburyo abantu bumvise bubanogeye aribwo bahitamo ariko aribwo bahisemo ntibabukurikize nta mbogamizi rwose zihari kugira ngo abantu batandukanye imigabane birashoboka ariko iyo wahisemo koperative nuko nyine ni ukunganya imigabane icyo namubwira gatoya wenda cyabufashaho ni uko abantu niyo babona batanganya ubushobozi iyo muri koperative mushobora kwigira hamwe modalities zo kugira ngo kwishyura iyo migabane wenda biba byafata umwanya batishoboye ngo bahite buzuza imyanya imigabane yabo muri icyo gihe cya mbere sinzi niba wenda mbere yuko bakomeza basubiza ibyari bisigaye dufite n'ibindi hano kubera ko dusigaranye iminota mike cyane
tageze kuri 15 twagira ngo nabyo tubibasomere hanyuma mugerageze kubisubiza mu magambo make kugira ngo iminota dusigaranye bibashe gukwira. Hari uwagize ati ku bantu basanga mu buzima gatozi guhindura secteur d'activité byagenda bite mu rwego rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative. Undi ati ese ASBL ifite amashuri ikora muri domaine ya education yakwemererwa kuba koperative iramutse ibishaka. Undi ati ese inzego zibanze iyo zidakemuye ibibazo by'abanyamuryango igihe baba babangamiwe n'imikorere mibi ya komite icyo gihe bikemurwa nande. Undi ati ni Kayitesi yo ku Kicukiro ngo umuntu yaraje adusaba ko dukora koperative tuyita izina dutora inzego turasinya turangije byose aratwara na dosiye yacu ubu tugerageza kumuhamagara akanga kutwitaba nasabaga inama yanyu. Undi ati nitwa Adamu ndi Kigali ubu bizajya bifata igihe kingana iki kugira ngo ubuzima gatozi buboneke. Undi ati itegeko mwavuze riboneka rite kandi hehe ese amashyirahamwe adaharanira inyungu nayo yaba akenewe n'iri tegeko cyangwa se yaba arebwa n'iri tegeko. Undi ati ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative gikorera hehe igihe cyose umuntu yakigana asaba inama cyangwa se asaba ubwunganizi muri koperative kugira ngo umubarangire aho yabasanga. Ndumva ari ibyo ngibyo ibindi mwa bisa naho byasubijwe mwabisubiza mu magambo makeya hanyuma tugasoza ikiganiro kuko dusigaranye iminota mike cyane. Murakoze. Reka mvuye gatoya ku bibazo bya Rutikanga mu minota nk'ibiri. Ijambo koperative ni nk'uko twitabaje ifaranga dituzi yuko biva mu ndimi z'amahanga. Koperative mu Kinyarwanda ubundi wenda umuntu yakabyise ishyirahamwe, ariko ishyirahamwe nyine twasanze bifata ibintu byose by'abantu bashyize hamwe imari yabo byitwa ishyirahamwe. Rero iri specific iyi ngiyi twaravuze tuti gutira mu ndimi z'amahanga ntacyo bitwaye tubyita koperative nk'uko ari ayandi magambo twagiye dutira mu ndimi zindi. Ingingo zihana abarigishije mu mutungo wa koperative nazo ziriho ushinzwe amategeko arabibabwira. Hari ikintu rero nemeranya nawe wenda tukwiye kureba niba inkiko hari yakwiye kubaho inkiko zihariye ziburanisha ibibazo by'amahugu cyane cyane mu makoperative. Numva hari inkiko zihariye zireba ubucuruzi tuzareba inzego zibishinzwe turebe niba bashyiramo n'iby'amakoperative wenda byatuma imanza z'amakoperative zihuta cyangwa se zikigwa ku buryo bwihariye. Ibyo ni ukubireba, ariko kugeza ubu ngubu icyo nakubwira ni uko ibibazo by'amakoperative bijya mu nkiko zisanzwe. Gukangurira abanyarwanda kujya muri koperative ni byo bibazo twirirwamo. Ni iki kiganiro bakubwiye ko aricyo cyari kigamije. Numva naha abandi ibintu by'abamaneke nakubwira yuko nanone mu nzego zose z'ubucuruzi z'ubukungu nta hantu koperative idashobora gukorera. N'abashaka gukora ibintu ibingibi byo gucuruza bipfa kuba bivamo inyungu simvuze gucuruza abantu ariko gucuruza za modeli rwose ibyo ngibyo birashoboka gukora mu koperative abantu babyigiye uwo mushinga birashoboka. Reka mpe ushinzwe amategeko ibyo byabajwe byinshi bindi n'ibimureba kuzi kumirango karampere ku kibazo cya Mukamangoga kijyanye n'amakoperative yo kuzigama no kugurizanya. DG yabikomujeho ubundi biri ku ngingo ya 7 n'iya 8 z'itegeko rigenga amakoperative. Babivuze koperative zo kuzigama no kugurizanya zakira depo z'abanyamuryango gusa, kandi abanyamuryango ubwabo nibo bahabwa inguzanyo.
noneho iriya ngingo ya karindwi y'itegeko rigenga amakoperative iravuga iti koperative yo kuzigama no kugurizanya yiyemeje mu nama y'inteko rusange yayo gukorana n'abandi bantu batari abanyamuryango yakira kandi ikababikira amafaranga cyangwa ikabahinguzanya icyo gihe ntishobora kwitwa koperative urumva ngo iba yahinduye sector d'activité ubwo bibaye microfinance SA ntabwo kiri copec cyangwa se sako itegeko rwose rirabisobanura icyo gihe iyo koperative yafashe ikindi cyemezo yenda ko koperative yo kuzigama no kugurizanya igomba kubahiriza amategeko yandi atari ya koperative gusa ariko hari n'andi yajyanye n'ubucungamari n'amategeko ashiraho urwego rw'igihugu rushinzwe gucunga agaciro k'ifaranga niba ari copec cyangwa sako ayo mategeko nayo igomba kuyubahiriza hiyongereho nayo ya koperative ikindi kibazo ni cya Jean Luc reka ugisubirize hamwe n'iki ngicyo babaza ngo ku bantu basanzwe basanga ngo ubuzima gatozi cyangwa guhindura secteur d'activité nk'ibyo bavugaga byagenda bite mu rwego rw'iki kigo abahinduye secteur d'activité niba bari abahinzi bakaba bahindutse abacuruzi wari ukuvuga ngo babahinduye imirimo ubuzima gatozi bari basanganywe ntabwo bujyanye n'icyo bagiye gukora ubwo ni ukuvuga ngo bakora indi dosiye nshyashya ijyanye n'intego yabo nshyashya bagasaba ubundi buzima gatozi bushyashya ubwo ni ukuvuga ubwa mbere koperative ya mbere barayisesa bakabinyuza mu gazeti bavuga ko basheshe ko ahubwo bagakora indi koperative nayo igomba kunyura mu igazeti ya leta ivuga ko naba naba bakora iki mbese basa n'abikora publicite ku bikorwa byabo biri imbere ku bijyanye n'ikibazo cya Jean Luc kivuga ngo abantu bafitanye isano ngo ntibajya muri komite imwe n'iki byose ibyo byose nibyo koko kubera ko ingingo ya cumi y'itegeko rigenga amakoperative iravuga iti koperative y'ibanze igizwe nibura n'abantu barindwi abo bantu barindwi ntibashobora guturuka mu muryango umwe ni principe niko itegeko ribivuga ikibazo rero nyine nta kuntu abantu baba baturutse mu muryango umwe noneho ngo bitoremo inama y'ubuyobozi igomba gushyira mu bikorwa ibyemezo by'abanyamuryango noneho bitoremo n'urundi rwego rwo kureba niba mbese kugenzura niba ibyemezo byashyizwe mu bikorwa urumva umugenzuzi niba ari umwana ntabwo azajya kugenzura se niba ari perezida ngo arebe ngo bigende ku murongo niba ise w'umwana niba ari we perezida ibyemezo ashaka gufata nibyo bizafatwa ntabwo umugabo azaba perezida n'umugore we ngo abe visi perezidante ibyo ngibyo ni ibintu byo kuvangura kugira ngo abantu babone mbese inyungu muri koperative yabo ntabwo bivuze ko abo bantu batajya muri koperative ariko ntibavange n'abandi noneho mu nzego zigomba kuyobora koperative cyangwa kuyigenzura abafitanye isano batagenzura batakorana ariko ntabwo bivuze ngo bahejwe muri koperative njye ndumva ari uko umuntu yabisobanura kuri icyo kibazo cya Jean Luc noneho ku bijyanye na hari icyo yabazaga ngo ASBL ifite amashuri ikora muri domaine ya education ngo yakwemererwa kuba koperative iramutse ibishaka bo icyo kibazo nacyo ni cyiza mutubwiye ko ari ASBL ASBL babasobanuriye ko ifite amategeko igenderaho iyo niba ishaka guhindura intego yayo igakora iharanira inyungu niba ubona ko muri icyo kigo cy'amashuri gushyiraho ishuri ari ibintu bishobora kubyara inyungu bikababyara inyungu abanyamuryango bose bakabibonamo inyungu bafite uburenganzira bwo guhindura bakabyerekana dosiye bakayizana tukayisuzuma twasanga bihuje n'amategeko y'amakoperative twabemerera rwose ariko niba bidahuje n'ayo mategeko icyo gihe twabahakanira noneho ku bijyanye n'ibihano biteganyirizwa
umuyobozi wa koperative unyereza cyangwa se urigisa umutungo wa koperative ni ingingo y'ijana na 22 ivuga igira iti jira 22 yitegeko rigenga amakoperative iravuga iti kanye basomere ugize inama y'ubuyobozi numwe mu bagize inama y'ubuyobozi ya koperative cyangwa umucunga mutungo wa koperative ukoresha mu nyungu ze bwite umutungo wa koperative cyangwa uwugurisha nta cyemezo cy'inama rusange ya koperative cyangwa uwurigisa akanawunyereza akoresheje uburiganya icyo gihe ahanishwa igifungo kuva ku mezi 6 kugeza ku myaka 2 ni hazabu y'amafaranga 1,500 cyangwa kimwe muri byo bihano ubu ni kuvuga ngo ni ku rwego penale arafungwa akanatanga amande cyangwa se akaba yafungwa cyangwa se akaba yatanga amande gusa none ku rwego rundi rusanzwe ntabwo bivuga mu wa gisivili ntabwo bivuga ngo amafaranga yanyereje ngo ntazayishyura ukubera ko bamufunze cyangwa yatanze amande aya ngaya nayinjira muri leta naho koperative nayo igomba gusubizwa ibyo yangirijwe nibyo DG yahoze abwira mu kanya gashize hari n'ibindi bihano byinshi nakubindi byaha biteganywa ndetse n'ibihano byabyo muri iri tegeko ntawo twabonye umwanya wa abantu bazagira igihe cyo kubisobanurirwa kuko mwanatubwiye ko mujya mujya kuri tere ubwo abantu bazakomeza babisobanurirwe mu makoperative yabo ahubwo abantu babona basaba ubuzima gatozi muri iki gihe mwavuze ko muri iki gihe basaba ubuzima gatozi yenda mwasobanurira abantu ese bubone iyo bubonetse nta zindi procedure nta bindi bice bikoreshwa cyangwa nk'ubu ngubu yenda bajye bazajya mu igazeti ya leta naho bitangazwe icyo kibazo cyo nacyo mwagira icyo mu kivuga kuri icyo kibazo cyo gutangaza ubuzima gatozi mu igazeti ya leta ya guverinoma y'u Rwanda kiriho hari itegeko ry'amakoperative rirabisaba ndetse n'iteka rya ministre naryo rirabisaba ni uvuga ngo koperative imaze kubona icyemezo cy'ubuzima gatozi ifite iminsi 30 kugira ngo ibe yagejeje amastatu yayo n'icyo cyemezo cy'ubuzima gatozi muri serivisi za journal officiel muri primature isaba ko babushyira mu igazeti ya leta ni iminsi 30 noneho mu kanya gashize twavuze kubijyanye na n'amakoperative yabonye ubuzima gatozi muri uku kwezi kwa mbere no kwa kabiri aho kugeza ubu 570 ariko rero hari amakoperative yarabonye ubuzima gatozi mbere ya 2008 itegeko risaba ko bongera kwiyandikisha bakurikije itegeko rishya abo bantu rero turabakangurira gutangira gutegura amadosiye yabo ariko ntabwo bagomba kuyazana ku kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative uko bishakiye twakoze karandiriye y'ukuntu bigomba gukorwa hari nko muri mu ntara y'Iburasirazuba akarere ka Kirehe Ngoma Kayonza Gatsibo ndetse na Nyagatare abo ngabo amadosiye yabo agomba kuba yagejejwe ku rwego rw'igihugu rushinzwe guteza amakoperative mu kwezi kwa kane mbese tuzatangira kuyakira kuva mu tariki ya mbere y'ukwezi kwa kane uyu mwaka ariko Kirehe nizabanza ifite cyumweru kimwe Ngoma igakurikiraho Kayonza igakurikiraho Gatsibo igakurikiraho na Nyagatare noneho Rwamagana na Bugesera bo bazayazana mu kwezi kwa gatanu mu byumweru bibiri bya mbere mu minsi 15 ikurikira noneho mu burasi murengerazuba hari akarere ka Rusizi Kanyamasheke akarere ka Rusizi na Nyamasheke bazazana amadosiye yabo muri ibyo byumweru bikurikira mu kwezi kwa gatanu noneho Karongi Rutsiro Rubavu Nyabihu bo bafite ukwezi kwa gatandatu kugira ngo babe amadosiye yabo bayujuje noneho Ngororero Nyamagabe ngo ni mu majyepfo Nyaruguru Gisagara abo bagomba kuba bujuje amadosiye yabo bakayazana ku kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative mu kwezi kwa karindwi ariko ubwo Ngororero izahera ku itariki 6 igeze kuri 11 hakurikireho Nyamagabe hakurikireho Nyaruguru hakurikireho Gisagara hakurikireho Huye ariko yo
ni mu kwezi kwa munani mu tariki ya mbere. Noneho Nyanza ni mu cyumweru gikurikira. Ruhango ni cyumweru gikurikira cyo kwa munani. Muhanga ni cyumweru gikurikira. Kamonyi niyo izaheruka amajyepfo ibwazaba ari mu kwezi kwa 9 ku matariki 5. Noneho mu majyaruguru hari Musanze ubwo ni mu kwezi kwa 9 hagati ya matariki 7 na 13. Burera hagati ya matariki 18 na 19 20. Hakaza Gakenke hagati ya 21 na 26 z'ukwezi kwa 9. Noneho Rulindo na Gicumbi bazasoza ku kwezi kwa 10 batangire no kwa bazasoza kwezi kwa 9 batangire mu kwezi no kwezi kwa 10. Noneho Kigali umujyi wa Kigali harimo Nyarugenge, Kicukiro na Gasabo bizakorwa mu kwezi kwa 10 guhera mu matariki 5. Nuko gahunda iteye ntazagira abantu babivangitiranya bari ushaka ubuzima gatozi, turabizi barabukeneye, ariko iyo gahunda izatuma babona ibyangombwa nta muvundo. Ubwo rero nyine ni ubutumwa barabobonye kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu, nagira ngo umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative agira ubutumwa atanga bugufi kugira ngo nyine mu minota nk'umwe dusigaranye dushobore nuko na gahunda zindi zabi za radio na televiziyo zikomeza. Murakoze cyane. Abantu babajije ibibazo bakaba batabonye ibisubizo, batwihanganire. Murumva nyine ko gahunda za televiziyo na radio zigomba gukomeza. Ariko rero hari uyize kubaza aho dukorera hariya ku muhanda wa Muhima, ku muhanda witwa Avenue de la Justice, ahahoze hitwa Castel Hotel. Ubu niho dukorera, dushobora kuzimuka mu minsi n'imbere kuko hatubanye hatoya, ariko niho tukiri byibura kugera mu mpera z'ukwezi kwa 3. Nitubimukira ahandi tuzabamenyesha. Ni ukuvuga rero yuko abo twaba tutasubirije ibibazo byabo rwose inzu zacu zirafunguye anytime twabaza tukababwira. Nta murongo wihariye mugira cyangwa se site ku buryo bashobora kubyohereza? Iki kigo kigiyeho hashize ukwezi n'igice, ntabwo turabona ibyangombwa byose by'itumanaho. Cyakora tubabwiye aho ngaho duherereye, abantu baraza bazahamenya humura. Mu gusoza rero iki kiganiro, nsubiye gushimira uyu mwanya mwaduhaye, n'abamenyesha yuko uyu ni umwe mu myanya dukoresha kugira ngo tugeze ku Banyarwanda uko tubona ibibazo by'amakoperative bikwiye gukemuka. Ndongera kubabwira yuko guhera sinamenya neza niba ari guhera muri iki cyumweru, turacyabivugana n'ubuyobozi bwa Unifor, hari ikiganiro gihoraho kizajya kitambuka ku wa 5 kuri Radio Rwanda guhera saa kumi n'imwe n'igice. Icyakora tuzabimenyesha abantu mu itangazo igihe bizatangirira, kuko ari byo bakinonosora. Icyo ngicyo akaba ari ikiganiro abantu bose bazajya bakurikiraniraho ibyerekeye iby'amakoperative. Ubundi tuzakomeza gusanga amakoperative aho akorera, tuyahugure, tuyafashe gushyiraho amahuriro yayo, tuyafashe muri zo za audit twavugaga. Byose icyo tugamije si ikindi, ni ukugera kuri ya ntego ikomeye yo kugira amakoperative akora neza, yugukira ba nyirayo, ateza imbere ubukungu bw'igihugu, akavana abaturage mu bukene. Murakoze. Turabashimiye rero cyane kuri ibisobanuro muduhaye. Turashimira by'umwihariko ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative. Tunashimira ibisobanuro bihagije mwatanze by'ibyo byose. Abo abari bafite ibibazo bibazaga kubyanye n'amakoperative, kubyanye n'iri tegeko, turizera ko babashije kubona ibisobanuro. Turashimira rero n'abo bose bitabiriye kino kiganiro, ababajije ndetse n'abatanze ibitekerezo. Turashimira n'abagenzi bacu twafatanyije kubagezaho iki kiganiro. Nge ndi Marie Alice Kamanzi, iki kiganiro nagifatanyije na mugenzi wanjye Mukama Ngoga François kuri radio. Twagira ngo tubashimire rero mwese mwakomeje kudukurikira, tubifuriza gukomeza kugira weekend nziza. Mwirirweho.